Yesi reka rero twifurize intangiriro nziza z'ukwezi bakunzi ba City Radio by'umwihariko bakunzi ba City Sports. Barimo ba Romeo herereye USA. Na Juliet tugomba bijyana ariko. Juliet se ari USA. Ari muri mu Rwanda muri Kigali. Ariko Juliet zinda namukumbuye. Ka. Mubaze ikintu twapfuye cyane. Rukana before ya Covid, mbere ya Covid. Kera cyane rwose cyageze gahana. Ego kubaho. Sikora 2019. Hashize imyaka 2. Utamuci ryera Juliet ndamukumbuye rwose ya papa kandi umuntu wafashwe muri covid ntumukeke rwose ntumukeke kuri urugondo reka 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 wera yubahiriza amabwiriza wakeka abandi ukuyemo ni atari rwose twizere ko abitwa ba waka waka nitera ko mumeze neza wese wamugana yuko yana mubarak bitwa ba komeza usenge dani urabazi eh mutaramo taramo hano umunyamuge nahe numutabonero riya ndamwemera cyane ati nibandira bayakaremye Pacific nabo bahari muke bayawugezemo karaje gushaka umugati rero ndarantungushye uzi ko yatwara mu ntoki eh yakaremye nta kandi ubona yanabyasuzuguye twakubitanye ngivuye hano mu kazi giye hariya nyirengeye hasi kugura utuntu turunaka nsanga afite ibintu byibandare mu ntoki gutya muri babo yabuzaho ngo cyatwara mu byo yabuzaho muri banki ndavuga se ariko nawe ntabwo yeta yicarana nyina bari kwitambukira amaze gusirikira ayo mafaranga oya cha mu tiye tumutinyira mutara yakaremye yubaho yakaremye mu muhanda rwose atembera nta kibazo yaka nyina umutekano w'ubuhari cyangwa kwa mugara cyerekana nyina igihugu cyacu wamugana uburyo kiri aho yaba yafite bakayamushikuza bita profonde hara mu Swiss kiruka meze neza cyane hari umutara mu kazi witwa Ingabire Greta bose baba bameze fresh Greta ok ubwo n'abandi bose ariko huse famille yandira famille yandira famille ya Isimbi na Gilbert ndio ni Isimbi na Werine oya Isimbi na Gilbert ntabwo bazi eh ndabaza muri kwa radio Kigali ariko ubwo turi kubasura wa mu rugo hari wayini batugure ngo yitwa niba ari Bonne Esperance yarambwiye ati iza yamaze kuzaho n'urubobi ko nta ikunda se baza muzaza ubwo gye nyine nzayimwa we bazagutubiriza amafuro oya kazabaza kare yesuzi ko ninwe ara vodi kuri tuzi nyari mu isunzu tujye kurebura n'umutaramo wacu ya tuzajyeshwa kuko barani tuti zacu noneho by'umwihariko ariko na City Sports bura barari kuko ari umuntu tugomba kuzatumva wamuka ufite amasomo manini ufotora nandi ku story ruba irwamagana tujye kureba ahantu atuye kuko hari giye abantu tuzatubabona mu mugi ariko wenda bigora nyinyi ariko ese umuntu wemeye kujya mu ntara kandi akorera i Kigali urumva ndacyo nabonye kizige kinagura n'abantu bo muri Kigali atari urwango ahubwo si barabyita iki ni umwanya muke cyane ukuta nyine gusurana nk'uko ibintu biriya bintu bisigaye mu cyaro n'ibyo mvuga tukaba tuziranye nk'ubungena Fabrice ariko uburyo inshuti yawe bugiye imenya kugeza burya ni umuco akenshi usanga wihariye mu Rwanda nko mu Buyapani bakuvuga ko ahantu heza ho kuganira ari mu muhanda bahagaze muganira rwose mwisanzuye mukajya n'umuganira ubwo nyine ugataho kenda mu rugo karyama ariko wibuka iki akazi mu Rwanda ho bisaba kwicara iki kintu cyambere cyangwa se ahantu heza kuganira ni mu muhanda nasuhuza uwo bita ntawangana bose Jean Berkimas niwe muntu wa mbere amibe yakonye nukuri hano mu Rwanda cyane nasubwo ushakira sinda bugese karakozwe kuko yagize ngo kiramukona neza kubyara biranga kandi ibyo bintu nuko mbabwira mujye mushaka mujye mu muti wa mizi uyirwaye ubyumva cyangwa utanayirwaye ukanawunywa kugira ngo niba hari nari ifite gahunda iceho ibyo mbabwiye nukuri uzi ko hari abantu batabyara kubera icyo kibazo ntanga na bose cyazamibe amibe iza ku mwanya wa mbere uko nabyumvise mushakashatsi agakurikiraho ikindi kibazo bavuze cyo kutabyara biterwa n'imiti hari imibiri idakorana na n'aya miti bakoresha baboneza urubyaro irana yo hari igiye kubana complete amibi rero itinywe ibimenyetso byayo ni ibihe ibimenyetso byayo nkubeshye ariko nkamwe mu buryo inyotse cyane muri high risk zone mu manegeka yayo ahubwo ni ukubwira minisiteri y'ibiza nayo ikintervena muri ibyo bintu ika muri ngo se yatanguye gufasha sinzi ariko igomba kuyigaragaza kiri kugura ni ubwo yakongera ibintu na biashara by the way yaraguze ari we mutara ari se ari yaba yibereye hariya za rebero afite umukobwa witwa original ariko za zina rye yitwa papa original niko yitwa ahubwo njye namara kuranza mwongeyeho na HD high definition
HD original. Ubwo yaza ari petite serie wa HD original. Ejo ndi twarabonanye rwose. Nawe bura no mutaramu rwose. Bura rukuno no bango na abastari. Bana we ni star. HD naramubuze nawe. Ahubwo nuzi yararongwe mu ino weekend. Nako yishyizwe mu rugo. Bose abakuraho biracyo kikwereka nk'abatoza umutoza araza gahindura ikipe mu gihe gitoya yahuzagurika gagurika ikipe n'iyongere ku ikinye no kumenya umukinyi nyine uko ahagaze intege nkese cyangwa se ari gutya ari defense mere nka ya makipe manini aryamira duto nabyo bibaho hari n'igihe duto twajya hejuru bya biterwa cyabwo rero muyango ni ikipe nini matoya na yaryamira manini ntimwari bibiza ntago bijya bipfa kubaho none se ubwo rugero twatangaga nyine ari kwa muganga Ariete nengo rafana ariko kuko urabyibuka tumutumira hano Ariete ari umuntu wifotoranyije hano na kimenye kuri iki n'ukuri e cyane Ariete waduka tubwira ibijyanye na nirira vi icyo rivuga aza sokayiruka Yes ngibyo rero ubwo mwese mwari mudukurikiranye karagaciyemo twizera ko ibintu muri kubyinjiramo neza turabizi ko covid yakomerekeje benshi mu bijyanye n'ubuzima babagaho hari nabafite byose ariko kubera kwinyagambura biba biri limited mu gihe cya covid bikarangira batabigenjoyinze hari ababa batabifite noneho covid ikaba yaratumye noneho bibura kurushaho abona bo tutekereze ko babaho kandi ni benshi kugira ngo abantu covid yakoze nko kubijyanye na mikoro nibo benshi nibwo babagaho navanga ubuzima yaragira bukaza irabwogosha pe kwihangana rero nta umenye umunsi ishobora kuzageza ikava mu nzira isiga komeza uko yahoze cyangwa se bikaba byabana byiza kurushaho kuko kenshi uko hazaga ikintu gikome amateka y'isi abantu bagiraga gutya bagacika intege bakagira ngo niherezo ry'isi intambara ya mbere y'isi yose iza abantu baravugaga bati kuki twaje kubaho ivaho nyuma y'igihe gito imyaka itageze no kuri 20 ningahe ndumva ari nka 22 haba hateye indi zikurikiranye ariko yo mbaya yaje kandi ubwo hagati ya mbere n'iya kabiri habayeho ubuzima bwari buryoshye nko muri siporo hazitangira igikombe cy'isi imikino olympique yari iryoshye cyane byari muri icyo gihe inganda zitangira kukwaduka izi za puma na za kibimeze neza abayirabura batangira kwigaragaza bagese Owens ubuzima bwari buryoshye by the way ariko ya kabiri nayo iba iteyemo mu gihe gito cyane ya kabiri iteramo ku buryo inarangiye ya kabiri abantu batekereje ko ashobora kuba byihari intambara ya gatatu buragiye icucumba itutumba hagati y'amasuper power cyane cyane hagati y'abasoviyeti n'abanyamerika niho byagaragaraga ko byashobokaga baziki intambara z'ubukonje nyine bagaterana amagambo bikaza kurangira niyo mpamvu azisi z'ubutita bikarangira nta gikorwa kibaye ariko ukabona umwe arakora ikintu umwe yakwizamura Sputnik
cyacyoga kujuru undaga bwa twarashaka kuturasira mu kirago gitaba ko yagiye none ku kwezi ari mutegerereje ati kinge ndishye ati muzaza mu kirago n'ubundi ntabwo byari byoroshye ubwo rero n'ibyorezo kandi nk'icyo ari none nk'inyuma y'intambara ya mbere isi hose hasaza n'icyorezo cyari kimeze nka coronavirus yo bita Spanish flu Spanish flu ijana by'inya kibiri yica abantu n'abandi benshi pe nabikubwiza ko mose tuvugana abo bishwe na Spanish flu icyo gihe kandi umva ko abantu bari icyo gihe bari bake cyane ugeranyije nabubu ntibirana covid ntirana korana intumuzo ko uzandeberegeza gituma bari yishe uze kureba ariko icyo na ndishono ko yishe kimwe cy'akabiri cy'uburayi uvuga ngo uburayi bari batuye bwo kiragi kimwe cy'akabiri cyabo barapfuye bishwe na Spanish flu none urebe ku isi yose kuko ikibi cy'icyorezo nk'iki gifata isi yose noneho nyine cy'affecta buri sector yose kandi kinihuta cyane nk'iki uvuga ngo ahantu haba rega cyo gifite imbaraga sikize nuko kwandura nyine kwandura nicyo kibazo kiba gikomeye gihari kumva wenda ni nyirwa amashusho y'ama vintage yatugaragariza abantu bambaye udupfukamunwa mu buzima bwabo icyo gihe ntibabaga ba amafoto y'ingenzi ntinakerereka si mu gihe kimwe gara 9 na kangahe na 20 babaga banishe furi ivuga ko yabarahitanye hagati ya miliyoni 17 na miliyoni 100 z'abari batuye isi icyo gihe cyonyumvira iyo kandi abantu bari ntabwo bari benshi nk'ubu nuko ngo mu mateka niyo iri dead list niyo yishe benshi niyo yishe abantu benshi mu mapandemic yose mu byorezo ubwo twe tubikomeje kuri covid ariko se hari indi yitwa black death yabayeho mbere ho gatoya ntabwo yari yarasihisha yarishe abantu ubwo ni mu cya kinyejana cya 18 cya 19 ni kera cyane yari yarahitanye yo aba 63 kw'ijana byari batuye isi icyo gihe ariko yo yari mu gice kimwe ntabwo yari yisi yose nk'iyi Spanish ha n'ikindi cyorezo nacyo cyahitanye abantu benshi rwose ngo kera cyane byagiye baho byinshi cyane sida nayo kugeza ku munsi wa none maze guhitana miliyoni 30 hagati ya 35 na 40 kugeza umwaka ushize bivuga ko yaza ku mwanya wa kane muri ibyo byorezo byagiye bihitana abantu narababuye rero covid nayo rero ikaba igikataje ariko global population ukurikije abifata n'abo yica ni bake cyane kuri pourcentage ni 0 n'ibice 0 bitatu byabifata iki nka Spanish yafataga yafashe hafi gatandatu ku ariye ni Spanish yafashe gatatu ku ijana urumvira cyane na 0 na rimwe ntirizagera abifata kandi ko abo ihitana kwa tubikomeje ku bantu tubabwira tuti mwihangane nyine nta kundi ibihe ibintu byoroshye ndi nta kitagira iherezo urukorewe akubwira ko ibintu nk'ibi nubibona nyine uzamenya ko atari amaherezo ubwo ko ari intangiriro ya byose cyane murokore ibi byose ngo biba byarahanuwe kera biba byaragiye bivugwa ko bizaba happy birthday rero kuri Ndayisenga Juma yavutse tariki ya mbere z'ukwezi kwa Werurwe undi numvise wo kwita ngo ni ntwara nte Ndayisenga Juma na Theoneste Kwizera n'uwitwa Byiringiro Olivier n'uwitwa Masengesho Fab na Hakizineza Pedari na Sylvestre Karemera Miburo Jean Claude na Mutesi Jean n'uwitwa Nsengimana Gideon Sandrine Nina uramuzi yagize anniversaire na Justin Nkunzimana Ntwari Eugene wakunze kumwita Sportif na Robert Karangwa na Mukabira Adelphine na Rubayiza Marshal abandi bagize anniversaire n'uwitwa Igihozo Nikes na Nkikabahizi Pascal Munezero Brice na Claire Kreloni Ineza hari n'umurerwa Sylvie hari Gatera David hari Hirwa Sonia hari Clarisse Ngarambe hari Umutara Muneza Clarisse ubu Mukaneza Clarisse wahari itumba kuri kano gahanda kazamu kuvuye ku mukoni ubu ni umumama Vitali Niyonsaba Rukundo Amin Isarumanzi Oria na Jean Sauveur Ruhamiriza nabo nashoboye kubona bavutse tariki ya mbere Werurwe je nabonye tuyishime Bonnie Pierre okay Constantin Vincent Dark na Olivier Byiringiro okay Byiringiro Olivier tumuhurije ari ufite se muze gisa nawe aya genda bona nta ama sportif muramira ntabo hani nka Martin O'Neil Martin O'Neil hano mu Rwanda nawe se mbona nabo ama sportif nawe se mu Rwanda tari cyambere ga Werurwe 92 hari match yari ikomeye cyane kandi yari rwa rugusubiramo yari amateka ahuzaga umunyagana wari ukomeye cyane mu batera makofe witwaga Azuma Nelson yakubise ahohereje witwa Jeff Feneke bo muri Australia bari bageze kuri raundi ya 8 nubwo byivuga ko yamuhohereje ariko hari abagiye babihakana bakavuga ati ntabwo amuhohereje nk'umwe mu bawukurikiye Mike Tyson yagiye avuga ati uyu munya Australia aribwe ati kuko kumutangaza ko ahoherejwe agikomeye nk'ibuye
afite ibi nibiki nimwe muri match zabayeho rero zi zatavuzweho rumwe hari mu 92 happy birthday kuri Martin O'Neil arazwi mu butoza ariko yanakinyeho cyane mu makipe atandukanye nka za Forest yakinye Nottingham Forest bivuga ko ari umukinnyi yatwaye Champions League ebyiri kuko Nottingham Forest yatwaye Champions League ebyiri burya niyo kipe ku isi ifite Champions League nyinshi kurusha champion yatwaye champion imwe yaratwaye Champions League ebyiri ziburanye kabiri epfyo mu byiciro 79 n'imuri 80 ubwo rero ikindi yanakiniye iho Ireland yari kapitene wa Ireland mu gikombe cy'isi 82 turavuga Martin O'Neil benshi bakunze kubona umugabo wa marinette ubutoza rwose mu makipe yanyuzemo ni menshi ubu ngubu abarizwa muri he timura Martin O'Neil wandebe neza ko ntabwo nibuka ikipe ya Forest yatozaga muri Nottingham Forest yivuyemo nibyo iyo kipe yahoze akinira kuko uko warakinye ahantu hari ikintu bikwa avantage ayo hari bayo nko guhitamo abatoza baravuga ati nguye azakorerana n'umutima n'iki byose nk'umuntu wa hano ariko ibyo bigufasha mu kugerayo ariko mu kuba yo byo n'ubuhanga bwawe nibigo ibya bindi by'umukobwa mwiza ugera ibwami ubwiza bwamugejeje yo ariko noneho umutima we n'imico ye n'iki bikaba ibyo bituma aharamba ndumva nibyo kuri Martin O'Neil wagize isabukuru imyaka 69 Carlos Queiroz muramuzi yatojeho Irani imyaka 8 niwe mutoza witoje igihe kirekire najyana amarushanwa abiri y'igikombe cy'isi n'umuhigo yihariye ariko yagiye yungiriza ahantu henshi we ni muri Manchester United Carlos Queiroz wavukiye hehe hara muri Mozambique arazwi cyane se hariya muri Ferguson Nampula urahazi Nampula cyane niho rero yavukiye ko byeri ko banya Portugal bari bari yo nyine icyo gihe akina umupira arazamuka rero yanatojeho n'izindi kipe nyinshi ntabwo twazirondora zose ni kipe y'igihugu ya Portugal yitoje inshuro ebyiri yavuye muri Man U akimuriye Afrika ndumva yitojeho na Iran na Zaki yavuye muri Man U akimuriye Madrid ajyanye na Beckham ariko siko ari byo kugira ngo azabone uko muhengeka ni wari umuzi none se yari umutoza mukuru wa Real yabaye umutoza mukuru wa Real Madrid n'uzi ko se yungije Ferguson Beckham agahita ajya muri Real bagahita bazana na Carlos Queiroz ariko nawe ntabwo yaharambye yahise agenda yiruka na Paul Rugwene uri gutoza ikipe mu cyiciro cya kabiri mu Bufaransa yitwa Le Havre nawe yagize anniversaire yavutse 34 yujuje 57 Paul Rugwene yibukirwa igihe yinjiraga mu butoza ko yahise atwara ibikombe ari kumwe na Rio hagati ya 2022 na 2025 yari ameze neza Paul Rugwene nyuma yaje kugerageza za kariyeri zigenda zisa nk'izitari guhura kuko ndumva yaranikojeje mu gihugu cya Cameroon ibiranga gutoza ikipe y'igihugu yabonye ukuntu rero mwakiriye igihe yazaga cyane Paul Rugwene ariko nk'umukinnyi yarahambaye cyane muri Paris Saint-Germain undi wagombye kuba ariko we yatabarutse ku tariki nk'iyi muri 80 ukibaza ati umuntu wapfuye muri 80 agarutse ate muri ibi bihe koko kandi yarapfuye afite 73 ni Dixie Dean kuko yari umuhanga cyane yakinye amakipe atandukanye muri Everton niwe wakoze ibihe byiza yibukirwa ko mu shampiyona y'1927 izasoza 1928 yinjijemo ibitego 60 muri shampiyona umwaka umwe nyine muri season imwe n'agahigo rero mu Bwongereza akakiriho niyo mpamvu nk'ubwo ntazigera yibagirana keretse hagize nk'unduza agatangira gukabakaba nko mu bitego 57 cyangwa na 6 cyangwa na 5 bakavuga ngo arimo gusatira wa muhigo wa Dixie Dean ariko kwemeza ko mu mupira wa none umuntu azaza agatsinda ibitego muri season imwe 60 biragoye muri shampiyona imwe akabikora mu ikipe nka Everton mu cyiciro cy'umupira wo hejuru nka bura w'Abongereza byagorana nicyo azwiho rero yanatsinze n'ibitego byinshi muri kariyeri ya 383 mu mikino 433 harimo hat-trick 37 urumva ko ntabwo atagize ndumva arabona rinzi ariko hari n'ibindi by'umwihariko agiye afite uyu mugabo Dixie Dean ni ukuvuga ngo avukana na nyina kuri stade Everton hari stati ye afite baro mu ntoki buriya bana nyirarume wa Mike Dean usifura ubu ngubu urwa ngo avukana na nyina wa Mike Dean rero yitabye imana kuri itariki ya mbere kwa gatatu muri 80 ku mukino wari wahuje Everton na Liverpool
amakipe y'Imasa Said mvuga ngo yitabiriye umukino agira heart attack afatwa n'umutima kuri uwo mukino yapfuye rero yitabiriye uwo mukino twihuta rero tuva kuri ibi byaranze itariki mu mateka nuko twasoreza ku bandi bavutse barimo Jimmy Traore umunyamari wahoze akina mu kipe ya Liverpool uyu mugabo wavutse kuri iyi tariki mu mwaka w'1980 ije imyaka 40 Liverpool yari ikinye bura n'imyaka myinshi kuko ikinye kuva mu 1990 kugera 1996 urumva ko yatwayemo na cya gikombe cya muri Champions League yatwayemo Jimmy Traore umunyamari hanyuma ntago tumutindaho kuko yanasoje ibijyanye no gukina neje ubundi rwose muri 2014 hanyuma undi wavutse yitwa Carlos Vera nawe muramuzi no mutaramo numwe mu bantu babona ko numwe bantu banabonaga nawe atajya kumera nka basavio nuwa mukinyi ubona yumva kaza umupira ariko kataye kandi ari muri yageze nk'akiri muto ukabona hashaka ku mugabo nyewe ngahangane mu kibuga abikaganga nicyo kintu cyamurangije ni kimwe na bwa bwana bundi bwaga muri mani ubwitwaga ni werekana nabwo bwa ni kubwa za mpanga z'abanyaburezi harimo gahanga kamwe nuko navuga impanga imwe yiswa yakinaga nka hariya yakinaga hari Fabio na Rafael yero senze ko atatwa ariko harimo musa Rafael niwe wari umuhanga wakukushe uyu Carlos Vera yari umunyamexique waciye muri Real Sociedad aho yanakinnye muri Arsenal ya 2005 imwe yari ikomeye ariko aracyari na muto imyaka 30 ninga 31 umwe ngo wamugane nuko habaye ikibazo cyo kudakomereza cyangwa se uko yabonwaga atari niko yari ameze nabona aho umuntu z'umupira ko we ntabikonfirme bituma football yisa nkaho itakomeye cyangwa se itameze neza uheruka yarageze muri Los Angeles FC hari muri za Amerika urumva ku muntu w'imyaka nk'iyo ngiyo wundi yagombye kuba ari iburayi cyangwa se ari ahandi ku muntu umupira yarazi yari yaratangiye rero muri Guadalajara iwabo muri Mexique uziko uyu nguyu tumaze imyaka 13 niwe wari umuhanga ari we mukinnyi batora muri champion irangiye avuga ati ngiye ku myaka yawe nabaga ndi iburayi uwo uri ahangaha muri Amerika uza gusaza rero ntabwo twakwibagirwa na Juan Bennett nawe wakinnye makipe akomeye nka Valencia nyuma aza kujya muri Bayern Munich imwe yatozwaga na Pep Guardiola rero nawe yavutse kuri itariki bamwita Juan Bennett nibyo rero hamwe n'abafatanye ku rwego bacurimo ES phone ni duka rya telefone nziza za Tecno nk'iyitwa Camone 16S ndetse na Camone 16 Premier baguha na garanti y'umwaka zino ziguze iyo zivuye ku ruganda zihita zishyikira cyangwa se zihita zigera hariya kuri ES phone hirya gato ya Stipe Plaza nko kuri metero eshanu zitageze mu icumi rwose ni Nyabugogo ku mashyirahamwe bafite ishami muhagere rero babiteho babahe telefone ishobora kubika nka gigabyte 128 ububiko bwayo yakira ama network ni ya 4G ntari ibi ifite nka megapixeli nka 34 urumva kamera yayo kiba ikurura kabisa garantirenze umwaka turi kumwe kandi na magaze Bricotech iri ni iduka ryaje rihindura byose kuko nibo bazana ibikoresho by'ubwubatsi biva mu Butaliyani ukabyubakisha maze inyubako yawe ikazakomera igasa neza cyane amakaro amatoilette mu nzu amalavabo amaforeza amakabre ira myenda nyina amatara ama robine n'ibindi ikoresho byo nabyo biramba cyane byo mu nzu nk'amafurigo ama mashine yo z'ibyombo mashine afura za aspirateur z'amatapi congelateur n'ibindi byinshi rwose kapsa bateganye n'ahahoze tedemirikira hakurya yaho hafi n'inkuru nziza ariko bafite n'ishami bafunguye iremera ku gisiment imanywa kwikoreramo ndori n'abagabo turi kumwe n'isoko ryo kuri mudasobwa na murandasi kuri murandasi no kuri telefone ubwo ni mu murandasi mudasobwa yo ushobora no kuri ubwo no kurangira ngo abenshi nayo bakoresha gumaho akadomo com iyo uyifunguye uhita ubona ibintu bye binyuranye ukagura ibyo ushaka bagahita bikugereza shevu barabikuzanira kandi babihenze burya uzarebe bitandukanye niko wajya kujya biribwa biri directory burya nk'amanyama n'ibiki nibyo kunywa bya bikoresho nk'ibya sport bya bikoresho inkweto imyenda bya ibyo ari byo byose kandi ubaye uri umucuruzi wafunguraho iduka ngo ntabwo babibona byawe niyo mpamvu uzajya wicara mu iduka ubona abantu nibaza naho basiga bagurira online nawe uri umuguzi igihe bari kunyura guma ho akadomo com izindi detaye n'amanimero ya telefone byose bifunguye uyisa ngaho kandi turaje rero n'andi makuru tugiye dufise reka dufate akaruhuko gato tugaruke mu kanya tuyinjiramo ku buryo burambuye yaba ku gihagararo ndetse no mu bwonko amata ngo usaze vuba indirimbo ya ntuzajyaga aririmba irimo Nyiratunga siyora ariyo ijyanye no kunywa amata indirimbo ya ba cyane
bicuranga mu ndi fantastic band ago mwibuka nyo yenga nayo vera nyamara niyo none se si ya mu nyo yiyongi si ya nuza jide nyo yikoraga wasubira nyirayo nyirayo rero simuzi ndirwa nyiratunga ngo ya n'umwe muzi ra mutaramo bana no ufite umuga ese nako narimbiye wani yiye rwose amata rero tugomba kuyanywa kuko niyashobora gutuma umuntu ahora nitoto kandi kunywa amata ntabwo ari ukuza rimwe mu cyumweru ukanywa igikombe cy'amata ngo nawe wayanyweye ntabwo ari ukwifotoreza urugero rw'amata umuntu akeneye ku munsi ni igikombe cy'amata kimwe ku muntu ku munsi cyangwa ugaherekeza ifunguro n'ikirahure cy'amata nabwo ubukoze umuti ibyo binaniranye rya cyangwa unywa ikintu gikomoka ku mata byibuze rimwe ku munsi nka fromage hari za yawurute z'ibintu byo gukomoka ku mata hari n'amavuta rero nibura rimwe n'amavuta ku buryo ku munsi ngo igikombe kimwe yabihuza n'icyumweru akanywa litiro eshatu n'igice yibwirize ko aheruka yashize kandi wanzaniraga origine si byiza rero gusiba kunywa amata buryo buhombye intungamubiri z'ingenzi ni ubutumwa bwa Rwanda Dairy Development Project uyu mushinga ufatanya na cya kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB bakadukangurira guhora nitoto tunywa amata buri munsi abana kugira ngo bagire ubwenge bakure mu gihagararo ndetse no mu bwenge abakuru nabo bibarinde gusaza ariko kandi intungamubiri zose nyine kuko burya amata abamo intungamubiri zose ibindi biribwa bitagira yanagutunga burya nta kindi kintu wari ariyo wanyoye yonyine duhere mu yihe nkuru rero mana nyagasani yes reka duhere kuri equipe nationale je l'équipe du Rwanda aya mavubi pe kubera ko tumaze iminsi tubigarukaho ngira ngo nabantu bagiye badukurikira mu cyumweru gishize twagiye tugura ku nkuru y'umutoza amashami Vincent cyangwa se n'uwo ari we wese watuze ikipe y'u Rwanda amavubi amakuru ageze he amakuru no weekend nabonye hasirikira ko amashami yongererewe byaravuzwe cyane byaravuzwe birandikwa ku nyamakuru bya bitandukanye nk'ubu hari article nabona kuri Kigali Today ivuga ko nyine yongera amasezerano n'umwaka umwe hari byanditswe ku gihe wabonye Twitter yabo yagiye ivugwa hari ibyo twavuze ndabyibuka ku gatanu tunavuga na ICG wa Federation y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda tubwira ko ni ku gatanu ari mu kimwe gishize ariko siri ku munsi kuwa kane tubwira ko nabo babirimo kandi bizeye ko aratangazwa vuba ariko kugeza ubu ngubu twageze mu kwezi kwa gatatu deja hasigaye iminsi 20 yonyine ngo dushyire mace izaduze ikipe y'u Rwanda Mozambique ministeri na Ferwafa kandi ubwo siyo yonyine hazacamo icyumweru tujye gukina iyindi mace nyine kwibaza nyine kugira ngo habeho official statement yo gutangaza umutoza w'ikipe nationale cyangwa se no kuvuga ngo ni uyu ugomba kuyigumana bizasaba ko nabwo wamugani abaza operation ahubwo byo bisaba nabyo imbaraga nyinshi sinzi nyine ikintu cyabaye Mashami nimba ari hariye yakubiswa amasezerano kubitangaza ni ibintu biri cyatangajwe bizaza ari big announcement gusa hagatangaha ndumva mu minsi yashize ministry ufite sport mu nshingano ze yaratangaje ko bitarenze kuwa gatanu w'icyumweru cyasoje bagomba kuba batangaje umutoza magingo ya nubwo bivugwa bikanandikwa ariko wenda nta usanga nka PS aransaranye ngo kuki wavuze ko habayeho kubeshya none se katari ko nta muntu njya kuniga kandi kuwa gatanu byararenze rero ibivuze ko ministre yaba yarabeshye kandi yarabivuze ati kwa gatanu bitanize kwa gatanu tuzaba twatangaje umutoza none ntabwo aratangazwa kuko ntabwo ministeri ibinyuza mu gihe muri Twitter y'igihe cyangwa muri Kigali Today bafite social media zabo bona federasiyo ikintu gihari wenda no kwa gatanu tuvuge ko bitabaye ariko se icyumweru kirangire nta kumutangaza kuko sinzi impamvu ibintu byacu wenda bisa nkaho bitinda kandi bitari ngombwa nubwo ngo hagombye kuba hari ubusobanuro ministeri ya siporo na Ferwafa ariko umuntu avuga ministeri ya siporo kuko nihemba umutoza wenda nubwo hazaho assistance ya Ferwafa cyane cyane mu gutoranya umutoza ariko akenshi nabonye nka ministeri bigiramo ijambo rikomeye kuko umuntu uhemba ukoresha niwe ufite ijambo niwe ufite ijambo rya nyuma ntibyakagombye nyine rero kuva nabaho nubwa mbere nabonye rwose ubuyobozi muri ministeri bo butari gukora umuti kubera ko yewe nakubeshye umunsi mbona abanyeshuri biga mu bibondo bamwe batazi n'icyatsi n'ururo kubitandukanye batangira amashuri biga uratekereza icyo kintu ariko cyangwa nuko mwebwe muracyari batura nta mwebwe nta bana mufite umumenye umuntu ujya gutangira garidiyene n'ubwenge abafite kuva mva kandi mu myaka ine itanu umwe batoya ni ibiri sibonyeho nyine batfashe ukabona bariya bagiye kwiga warangiza ukabona
bisi je aho nturuka mbanzibona zirimo zigenda zitwara abantu reka ndavuga n'abantu basanzwe zirimo abantu zigenda zuzuye ubugeze ku 25% I'm going to go to the house. Umuntu wese ari yaranje akabikora ryo warangiza ukati shampiyona y'umupira w'amaguru ari cyo cyicuro cyanyuma cyo hejuru kikakunanira cyo cyonyine harano ntiye nise mbona ko sport yacu dushatse tuyire ku iteka zayijyane nkungara bikomoje horo nabikomoje ko n'ubwa mbere byemaze igihe kinini mbona nge na kuva namenye sport nabonye ministeri yuburwa n'abantu batandukanye kandi kungira zose tukabona hari nk'igihe cya muzehe François Ngarambe ayiyobora icyo gihe nari mukuru narabirebaga harya PS yari nde yari barikana yari muri ya PS bijeje ubundi reka PS bahozeho hari ukundi ubwo se ukuntu babyitaga ariko yabaga ari directeur niba ari iki ariko yabaga arimo bivaho icyo gihe rwose ukabona ngira ngo nayo ministeri icyo gihe rwose twagenyishimira ko icyo gihe niba ari abantu abona ko amafederasiyo yari muri federasiyo n'umwakoraga mukaza mubwira ministeri tito dufite ibi mudufashe ibi ngibi twageze kuri rwose ibintu tumeze gutya na gutya ni nabwo twabonye izo za Rwanda base ikora umuti zitwa igikombe Rio Sport twumva ngizanye gutyo sekafikuye hanze nyuma haza kuzaho ndi mutaramu nawe byagoye cyane yitwaga Ndera bitwaga harya se kafatwa twe muhe mwaka sikafa Rwanda B ubwo mbere hari haba burabanje bihozagara warimo nawe uhatana na bira bintu by'abenegihugu barimo binjiramo cyane bafata n'indangamuntu kuma ari ikomeye cyane birenze umuntu akava muri Kongo akararana indangamuntu ukumva ngo araje ngo avuye muri ngo no muri commune ngiyiniye byari bikomeye bivaho haza muzehe François Ngarambe yagerageza n'icyo gihe cya Sekafa ndumva ari waruhari nyuma haza harya kurikiyeho ndivayika mbarope tuba tugiye mu gikombe cya Afrika urumva ko ntibyari byoroshye haza kuza Nijo Habineza Habineza John niwe waje asimbuye bayigamba ndishimye nibyo asana na n'umutaramu karabaranga ari PS ukabona koko sport barayumva bakanagerageza kugana n'abitwa bakaruhije mu ntuze bari mu mupira ukabona ko birananirana ariko n'igihe ibyo kunanirana bagerageje byashobokaga ikintu gihari mwakemera mwagihakana gisa nkaho hari abantu muri ministeri ubwo ndavuga ari PS ndavuga bano bagi bano ba Gervais ushinzwe amakipe y'igihugu basashaka nko kwerekana nk'ingufu zabo kuri ku mafederasiyo kwanza babanze bazereke ko bakomeye abasportifu bamenye ko nugera imbere y'uyu uri bupfukame kugira ngo icyo kintu gihari kuko rero ubona nta smoothness ibintu muri sport burya ni bivuga ngo fair play ubona ntago icyo kintu gihari niyo mpamvu nakubwiye ngo kuba shampiyona y'u Rwanda ariyo yonyine idakinwa kuri ubu butaka bwiza mu kubera imiyoborere mibi iri mu nzego za sport gye mpamya ko cyane cyane muri ya ministeri muri ministeri zose nabonye nakubwiye ngo sindi umwana mu bahabaye hariya muri ya nyubako wagendera no kuba basimbuye ejo bundi n'abababanjirije n'abari bababanjirije ndakubwiye ngo iyi ministeri bijyanye na sport si ibintu byayo rwose buriya rero tunabivuze duhere kuri shampiyona gye mbivuze ntyo kuba tugeze uyu munsi hakiri n'impaka zitakagombye ngo ni mashami si we buri munsi wa 2020 ngo twa arabizi ko mashami yahawe amajonjora arenze amwe igikombe cya Afrika afite amanota abiri kuri ubushize yari yabonye abiri kuri 18 ubona bwa afite abiri muri 10 imikino ni ingahe ni 12 harya umukino wa Mozambique wa Cameroon n'uwa Nigeria ya Cape Verde nibyo byose imibare ubwayo irivugira ariko uyu munsi hakaba nizo mpaka kuba zihari n'igitutsi kuri national ku kipe y'igihugu amavubu no gutuka abanyarwanda bakibaza aragaruka cyangwa n'ibyakagombye niba ari ukugerageza cyangwa bashaka undi hagombye kuba hari transition ariko bati habe hari uyu wenda yari umwungiriza w'amashami naba yifashe
kuko mashami yagaragaye kadashoboye tube dushaka undi muri uko kwezi cyangwa abiri ariko uyu munsi ntabwo ibyo bihari byose byirengagijwe ubu impaka nini zitakagombye nizo ngo ni mashami ngo ushobora gukongererwa ngo ndi mwakuma ibyo rwose sinzi ntabwo burya kutuma abantu bakereye inkuru sibyo kubera yuko mpamya ko ino minsi 20 isigaye ntabwo ari iminsi myinshi ntibyanakagombye kuko nkeko ministeri itabuze bije yo kuba basinyisha umutoza bashaka ko ari we wese hari match zireje ubundi ubundi wenda dufite nk'amacumi kwa gatanu na champion hari wavuga uti wenda baracyamutekerezaho wa nyawe nyine wa abashaka none no kubihuhura bakubwira ko ngo urumva ngo nta mikora hari igihugu ntikigeze gitaka ko cyabo n'abanyarwanda ubwo bakunda umupira w'amaguru ntabwo badushyiraho ikigega tukamwishakira ejo bundi nabonye biramutse bibaye abantu rero bazanye ikintu bakavuga ngo urumva ngo makistri ngo agihabwa za miliyoni 200 ngo twahise tugira ikikango ariko ibyo bintu nta muntu ubivuga se bano bivuga mu ndi munwa oya nabibonye kuri analitiki nabonye kugeje ubundi nyina nicyo ndi kuvuga urumva ministeri byo yakavuze biri kwivugirwa n'abanyamakuru no barimo kugira ngo hari umuntu ngo twaganiriye biranashoboka kuko yanabaho statement iri official ariko bikarangira ministeri itabivuze ariko baramu ntabwo ko ntibatinyuka kwivuga ko nta munyarwanda wabyumva kuko ngo abanyarwanda rwabuze ngo kubera ngo umutoza bahaye amafaranga tubwa bwo kuza none muri basket bagiye kuzana urenze uramuzabuhembwa umurengera no muri volley bazagezaho burabamuzana mu magare naho bura ntago bazagezaho bavuge bati simple mabaye bamuhaye amezi atanu ariko atanu babaye bamuhaye ariko bazafasha kundi icyo kintu kigakubitiraho ibindi tutazongera kujya dukosora bunzi ku munsi tuvuga ngo ntibazanye ngo directeur technique ntitwagombye kuba turimo tunashaka umutoza w'igihugu directeur technique adahari niwe wagombye kuba ari muri izo nshingano uvuga ati ndawumva kubarusha abantu bose nijye musaza muri ibi bintu ndimo kubatekerereza twungana ibitekerezo ari uri kubishaka uyu munsi rero ndimo nkubwira nakubwira ngo naratekereje ndavuga se uyu muko muri ministeri wenda nkavuga se aba bataramu nkabwiko twamubonaga nk'umusportifu nk'umukarate ufite n'imikandara yayindi ityaye tukabona n'urugero tukavuga PS twaba PS yahoze ari umusifuzi ukomeye wa basket hariya na Gerive yari umusifuzi nkavuga ese tugeze no dufate abasifuzi ko bashobora kuba batari mu rwego rwa danje mu bijyanye na sport oya ariko bo bizi bya sport bashobora kuyobora bo bizi bya sport ntabwo umuntu yafata wenda nk'abasifuzi wafata muri cadre y'abasportif muri rusange n'umwanya barimo wenda ukawubahira kubera ko bo bizo siporo barashize ubukuru bw'igihugu abara nagiye kubyiga zaye hose ngo bavuze ngo iki wowe sizi ibintu kwa mwejeje ko kanyizo yaravuze ariko tuba tugomba kubyubahira ndavuze ntibashyirwa no rwego rukuru rw'igihugu none se sizi ngo runo kura none se ari ibyo ngibyo bavuze icyo nge icyo nge rukuru rw'igihugu rushaka kuzana umuntu n'urugero umuntu ashobora kumwibeshya hore yes none se ari ibyo abantu bajya bajyaho baba ari perfect byaje ibintu byose byaje babigenda bajya ngo kuri igihugu yasuye abaturage ahantu gusange abaturage batonze umurongo barabaza ibibazo byagombye ko byarakemutse kera nuko aba hari abantu bibeshywe bari mu myanya itari yabo gusa ikintu cyangwa se banaje bashoboye inshingano zikabarebesha nk'uko twabikomojeho biragaye cyose umuntu yakwibaza impamvu wenda shampiyona ku isi yose y'u Rwanda itarimo gukina ahubwo kandi hereza ikipe y'igihugu turimo tuvuga amagingo ye kuba umutoza twaba tuti uno munsi uyu n'uyu azaba yaje wenda ntaboneke mashami ntabwo ari kamara ntabwo ari we uzayobora ikipe y'igihugu paka mirere na mirere yashobora kuba haza n'undi ariko noneho bigategurwa hakiri kare niba nta direkite tekinike ababyishimiye nanjye icyo ngiye kuvuga wenda avuga mashami ni umuntu wize kaminuza arazirangiza na mwibuka yigara muri kiye sinzi ibintu yigagamo cyari bikira ariko ntabwo yari muri department yabo ya sport ariko yari n'umukinnyi mvuga ngo yanakinnyi ho yanazamuye n'ikipe ya yajya kwiga mu Bwongereza nubwo bitari igihe kinini yagombye kuvuga ahubwo anahabwa n'andi mavugururwa ya buri gihe kugira ngo ajye arapudeta aracyari umuntu muto usirimutse n'ibindi byinshi uyu munsi ndavuga we ashimishijwe no kumva ko abanyarwanda hafi ya bose babona ko abaye hariya kuko adashoboye ahubwo hari ikindi kintu kimusunika inyuma nanjye icyo nicyo nagiye kwibaza kariyeri ihanitse nawe ngo avuge terekana icyaza abantu bamenye mere nk'uku kwa kasa kaseremera katurorongotana hano yasuzuguwe bitari ngombwa bitari bikwiye akajya muri kenya nk'ubarimo kuzitandika yahawe Amavubi ntigeze ayatsindwana nayo nicyo ndi kwibaza we kuki atakora kariyeri ye ku giti cye n'akamera nk'ucutse kugira ngo abantu
atazagezaho ngo byitwe ba Jay wa mugani kunya numva bavuga umuntu uri ahantu kuko adashoboye ariko kuko arabamuri inyuma ari gusunika avuga kuko kuko mashami n'undi musaruro ntago uzabura kuba mukeya nanye cyangwa ngo uyu hakazi yego ariko ndavuga nawe kugira ngo umunashaka kwa kazi ariko akavuga uti mashami nanjye reka ncungane n'aya makipe ashobora gukomanga kuba tumeze nta gukomeza ko atarabona umutoza akadiringa kandi n'urugero yaba ari ku rwego rwawe cyangwa narurenze ariko akaba ari ahantu kuko twaribonye Kuko uyu munsi umupira ukomeze gutya ni wa mwera umupira umeze gutya n'undi musaruro uzakomeza ari wa wundi umuheha bakongezwa undi bikarangira akajya wuvuna agafata undi bavuga bati arawubura burundu noneho uyu ni wa mwijima cyangwa se ari demokarasi ushaka kuri mu ikipe y'igihugu ushaka gusanga nawe avuga ati ndashaka kuba nakora kariyeri yanjye ku giti cyanjye ariko ugasanga wenda mu zindi zago bavuga ati uretse gatoya ariko ku ruhande rwashatse kwegura ntago urungo b'umuntu no kwegura umuntu arengura none se reka mbibaze nk'ikibazo kuko byanze wavuga uti reka nanjye nkore kariyeri na statistike zanjye ntizivuga bakavuga ngo tubabari ruguma ha kuyeye impamvu ushaka gusanga uyu musaba oya none se yatuma ministeri na ferwafa kuburyo akomeza gutoza ikipe idafite champion ikinwa n'undi musaruro ni wa wundi uzagaruka aho ngaho rero twizeye ko tugiye kuganaho niki navuga nti kuba nkuko twabitangiriyeho kuba champion idakinwa bakamutwerera ikipe y'igihugu ngo yifate n'undi musaruro uzaba wawo ikipe y'igihugu nabyo manota zaba biri n'ubundi kwibaza ihanyuma ikindi champion yo gihabye ikindi kuko fashambi zari zirita mbizi tangira kuza cyangwa zimaze no kunanirambirana champion yarabaga champion yari itarahagarara ariko se wakwibaza uyu munsi birandikwa ngo ubu twa twiteze ko wenda kuwa gatanu cyangwa se mwe na minsi twabona umutoza w'ikipe y'igihugu uwo ari we wese hari hano avuzwe ko mu byumweru bibiri cyangwa se bitatu champion iza kubisubukura nabyo bizaba bayimbivuze nabyo ntago nabyo biragaragara nk'ibidashoboka cyambere cyaranze nicyo kibyumweru biri cyangwa bitatu muzancungira ijambo urigiye ryavugiwe utariki dukubita imibare turayi iranoroshye ni nka yandi yo muri gardienne yo guteranya nk'ibirayi bitatu n'ikindi bikabyara bine guteranya iminsi 10 n'ingahe ntibyananira ariko kibaza uyu munsi ko umupira uhagaze championa izakinwa mu byumweru hagati y'ibyumweru na bitatu icyo kintu mbaye nyakanye kwitaza kimwe cyo gihe nkuko twabikomojeho nubwo hashakishwa umutoza w'ikipe y'igihugu kuki twubakira kuri ariko naho musangi isanira imikino niba ari ikinyoma niba ari ibyumweru ibyo byumweru bitatu ikipe y'igihugu ntabwo izaba iri muri kampu ndabona direction technique nayo ariko ibyo bintu ni ibyo nyine mbere mubona ari iki kintu kiri inyuma kiba kishye inyuma y'ideklarasiyo zitarizo iyo subiza amashyi inyuma urareba kuko ministeri nta rundi rwego ijya kubaza muri ibi byose muri no byemezo yagafashe ni ukuvuga ngo niyo yonyine yagombye gutanga umwanzuro ufite ijambo ryawe ntabwo ari nka ferwafa ministeri ya siporo yananiwe kwerekana uburyo nka shampiyona ya divizio ya mbere ibamo abantu b'abagabo bafite ingo bamwe batera amavi abandi bari ku rwego rw'uko babonye ko ari ubuhashyi niko navugamo n'abanyamahanga barabizi ko aricyo kibatunze kuri urwo rwego ku buryo uyu munsi ministeri ufite uburezi mu nshingano ze yashoboye kumvikanisha ko gardienne umwana w'umwaka umwe ajya kwiga atangira kwiga ari kumwe n'ubundi bwana bugenzi be ariko akana gashobora kubona wenda agakinisho kamugenzi akaba yagafata agakapo kagashushanyije umutwe w'urukwavu akaba aragakunze ashobora kubisobanura hanyuma bikananira kumvikana yuko umugabo w'imyaka 28-30 azanirwa kwiga abanyeshuri bariga bakanirinda ariko batipimishije ariko mu mupira ho ntabwo ajya mu kibuga utipimishije bo bazanipimisha ni ibintu bibiri bisa nkaho nyine bitandukanye ubanga muri football ugenda mu kibuga ari uko wapimwe n'ibisubizo byagiye hanze niba urwaye ntacyo ujyamo nta mufana uzaza kuri stade icyo ni icya mbere ubwo ni ukuvuga kuri bya n'ibya shampiyona ndabyibuka shampiyona igihagarara twabanje kunenga Ferwafa cyane n'ubungubu umbwiye ongera unyirenge nayo nenga kuri kubera ibyo yari yakoze nyine njye kudakurikirana amabwiriza yashyizeho kugira ngo turebe ko nyine ngo nta monitoring na evaluation yakoze ntabwo monitoringi baranabihanirwa ariko se igihano cy'amezi atanu kibaho ya champion irasa nk'aho ahubwo byagoranye kongera kugaruka nubwo ngo ni kimwe mu bintu turi kuvuga ati ministeri kuki kino kintu mutakita kuko wa mugani icyo regisi yavugaga nicyo kuko urumva mu byumweru bitatu kipe y'igishaka kuzaba iri muri camp yitegure iki kwakira amazambi n'ese urumva champion iza gisa mu cyumweru kimwe ikipe nationale iraza kuba iri muri camp urumva kuko match ni kuri 22-23 kandi haca mu cyumweru tujya gukina indi match rero kuko sinzi impamvu bino bintu biriko urumva ko urakimbaza nanjye nkubaza ikindi rero mba ndi gukomeza gutekerezaho urumva bwo ngubwo iyo shampiyona hari abantu turi kuye tuvuga shampiyona suko dukumbuye ko Rayon Sports yakina na Kiyovu hari ubundi rwego turi kubibonaho inyuma kuko football kubw'umwihariko ifite ibintu byinshi ibeshejeho n'abantu benshi hari abantu bayitunze hari iki hari iyo harmony izana
uwo mwuka mwiza cyangwa se imitekerereze ivugurura hari ibyo yavura hari niki ariko ni na source y'akazi kurusha ikindi kintu cyose ku bantu benshi uyu munsi uko dukomeza gutinda kuyitegura neza mu buryo burambye niko turi kwima amahirwe urubyiruko rw'ejo hazaza kuzabona akazi uyu munsi sport yagombye gukirewa bavuga bati mu mwaka utaha cyangwa se mu gihe cy'imyaka 5 hazaba hamaze kuboneka imirimo 50,000 byashoboka uyu munsi byashoboka kuko no munduro heza umwana kujya kwiga aveyo ariko usange no mundi ku isoko ry'umurimo ni biragoye ariko muri sport ufite impano ni direct azabona akazi aho hariho hose kuri ubutaka bw'isi ko bizagenda impano ispa kuba yarateguwe neza aho hariho hose akabone kandi keza kandi bigira umumaro n'abandi kuko uyu munsi dufite abakinnyi 20 bakina muri za championnat zikomeye uzi cyo byabisobanura Ya dufite nubwo baba babiri bakina nko mu Bwongereza abandi bakina muri za France ariko ari bakeye ariko bava muri kino gihugu bitirirwa igihugu cyane. Nuko uvuga ngo dushaka ko turya champion mu buryo butagutse. Tukayibona muri kwakundi Kiyovu Sport ngo yakina ngo nakirehe. Ariko champion sport muri ministere ariwe mutaramubwira urangayire. Rwose sportivement umuntu nubaha kuri carrière yubatse kuko tukiri batoya numwe wantu twaye tubagi mugati ni nk'intatwe cyane kandi ukamubona naho kako asobanutse niyagenda ubona gisport ariko ari kuvuga ejo bundi yahise avuga ngo ibazereyo yatsinze ariko hari nese mbona ko nawe championnat na sport mu rusange ari kwibara muri cadre ya cya gitegure yitsinze n'umufano ukugize induru mu rugo none ariko hari cyo yakagombye nyine sport kwimeze yarabisobanuye aravuga ngo ibaje ngo ubu ngubu ngo nkarere yakinye ndi gitego ubu Rayon Sports iki bifite afana wenda bari hashi cyane kurusha za Real Madrid za Man U ntaho uratsinda se urabona hari ikintu cyawe mu Bwongereza ngo abantu bari kwanga umuntu bari kwikoca yibere mu rugo cyangwa saha hari ubwo wamenya ko habaye na Champions League Barca kinye na Paris Saint-Germain none se nibindi rero niko byagiye ubwo ngende ndabihuje mu Bwongereza turebe rero iyi nkuru yarakina ariko ntago turabona na kuhaje nyine ibyo bintu nubwo ngo sport twa kwibara muri ubwo buryo kubona ngo Kivu Sport yatsinze Marine cyangwa yatsinzwe na Marine turebe nimba bana cyane dore ko ndo nda kujya mu ntara ya leader hari nubwo ngo yo champion bikinwa nubwo ngo nk'amakipe ni bamwe bagiye bahabwa pass ukubona abantu ntabwo nubundi abantu baza kwiherekeza akagenda bakinye nubwo ngo rero hari kintu cyako turebaho igihe cyanditse ko ngo umutoze ikipe y'Uganda Amavubi Mashami Vincent yongerwa amasezerano y'umwaka umwe asabwa kwitwara neza mu mikino iri imbere yo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika ni kimwe ndetse no kuzitwara neza mu mikino yo gushaka itike yo kuzitabira mondiali izabera muri Qatar mu byukuri ayo masezerano ubundi mashamu ubwo arayemera uyemera nka gute guhabwa inshingano nk'izo kujya muri Qatar muri mondiali ufite ikipe hasa ntabwo wamusabye kugira ngo wayemera ni ukwitwara neza kwitwara neza mu mikino ijya muri Qatar si ukuba karifiye gusa wenda hagati ahangaha nimwe nimwe tujya tubigarukaho ni ukuba karifiye ahanga bisa naho ku Mavubi ari ukwitabira buri kintu cyose turashaka kukigeraho igikombe cy'isi ntabwo ushaka kuba 2021 wateganya kujya muri 2022 mu gikombe ibi ni ibintu byateganyijwe mu myaka 15 ishize 2020 na Qatar nayo nubwo izaki igikombe cy'isi yatangiye kwitegura mu myaka 10 ishize cyangwa 15 abyiteguye kera byitegura kera kugira ngo bazabe bahagaze neza ahangaha rero kuvuga wenda ngo umutoza ntabwo nza kuvuga wenda ngo Mashami nabamubanjirije nabo n'undi bazana ari imwe wazaga kujya mu gikombe cy'isi intego za bari nuwaza ntiyajyayo wari uri nko gutekereza mu ijuru kugira ngo byibura uzagere nko ku bicu ari projection yo kuba bari bakuri hashoboka turavuga tuti nta direction technique direction technique nakwiye kuba igira gute ifasha ishakisha uwo mutoza cyangwa se ireba mu gihe uwo mutoza adahari twakora iki direction technique ishaka kuba yanatoza niyo ikipe mu gihe umutoza ataraboneka ariko icyo kintu nacyo nicyo kuko ndabyibuka hari igihe hari wari uhari aza gufata guteka ingova mutoza agiye ari ndetse tujye nicyo umwongereza sinibuka neza umwongereza wafirwa bavuga muri aha icyo gihe byarabaye nuko ngo rero ubushobozi bwa ndetse technique babwamwe no kubwamwe no mutoza ikipe nationale kuko ntega ntago ari kubigoye aho kinya babazi ni babandi nubundi abakorana bya hafi n'umutoza bituma nubundi systeme cyangwa se ubujyo cy'iki kipe bitamugora nuko ngo rero kuba habaho gutinda gushyiraho izo nzego biri mu bidiniza na sport ni ukuvuga ngo hari igihe turenganya umutoza nawe yego twamurenganya kuko hari byinshi wa mugani tubona ko umutoza azarega muri resultat kuko noneho hari ibindi bihanga birimo mashami ntiyabura ikipe ikomeye hano mu Rwanda wenda kuremo APR na Rayo ariko izindi zose zisigaye yazitoza nazo yazitoza APR na Rayo yazitoza nyine ndavuga ubu ngubu
izo ngizo yashobora ko yazitoza nta wamenye byaterwa n'uko bisa n'ibigoranye anazitoza nabyo ntituyakana ariko yubo zino kipe zatangiye guhumuka zisigaye zicunga tese twe twazana umu expert w'umunyamahanga ndumpamvu nkubwira ko urwego rwazo umusaruro afite ntabwo uyu munsi wayimuha ntabwo ikipe izasohoka uretse ko n'iki nanone biretse nkaho bihabanye none se umusaruro w'ayo makipe yo ni mwiza kurusha uw'umutoza oya nta oya ariko ko ni urwego w'umuzamahanga umutoza umutoza ariwe wose kuko amakipe yose itoza wose n'abayatoza ko nawe umusaruro wabona ari mu mashami nawe abona bigendeye kuri icyo nashingira ko kuri tageti ziba zifite uyu munsi nka Rayon Sports ni kugira ngo nageze mu matsinda ikeneye umutoza uri kukumva ibyo by'amatsinda ubundi ni ibiki umva iyo filosofi niyo mpamvu bakubwira batereka tuzane uwo mu ikipe y'igihugu ya Congo wenda uri ufite ushobora kuba afite imyumvire iri avance muri cya kintu Rayon Sports ubwo na APR nayo ikavuga iby'amatsinda nubwo nayo ibivuga ariko tukategereza ko biba tugabona ariko nabo baravuga bati ko twigeze kuyagera mu gwenda kugera mu bijya kumera nkabyo dukusezera za Zamalek ko twageze demi finale muri cyagiye bakurwa mu nayo kipe muri Nigeria ya Julius Baga kuki bira bintu tutabisubiramo iyo mpamvu rero ugiye kureba niyo bagiye kuzana umutoza no kuvuga ngo ugiye kwiha nk'intego ihendende wendi kunene niyo mpamvu no batekereza ko reka tuzana umutoza waba urenze cyangwa uri kuri urwo rwego tuwageze urwo rwego rwo kugera mu matsinda wenda ngiye kubigenda kamera nka AS Kigali irashaka kujya mu matsinda ifite umutoza wananiwe no gutsinda hano mu Rwanda byarangira umutoza wayakije wananiwe n'igikombe cy'amahoro icyo ngenza kureba Kigali hari nayo icyo ngenza kureba yarangije cyane umutoza nkuko tubatumye baba tipe bakina amafilimi baba baburi iki gufata nka script ya AS Kigali baka bakerekano urwo rukurikirane uburyo abantu bashaka kujya mu matsinda bajyanwe n'umutoza wananiwe amagaju ku mutoza tuvuga ku mutoza akenshi turi kuri resulta musaruro mu kibuga n'ibindi bigaragiye ikibuga gushaka wenda hari ikintu wakoze kigendanye n'ikibuga atari insinzi ariko ari ibindi bintu wakoze byafashije ikipe ndabona ko ntako tagize ndebye nk'umutoza amashe bwo bati ese amakipe Rayon APR zamufata umutoza afite umusaruro uko yabangana kose ushaka kumushyiramo agatoza kuko niba tubona Borussia Dortmund ifata Terzicor mu scout bakamuha akazi bavuga ati dutegereje uko ukwezi kwa gatatu kuranye tugafata undi mutoza wundi bufasha ikipe urumva ko rero ni inshingano bamuhaye kandi ni ikipe imikino Champions League none se mwese muzana bamubwira bati none ni ukuvuga bati turayikuhaye ni transition ariko none babonye yabishoboye ahita afata ku kazi agakomeza hanyuma icyo nashaka kuvuga rero ni iki Mashami wenda ntituze kumukira akari urutega ntabwo iri mu Dominic Remo Dominic yajyanye ikipe y'igufaransa niwe mutoza avuga ati yagayishije ikipe y'igufaransa mu batoza bose bazitoje 2010 arataha ariko haje kumwakira ajya mu kazi kandi k'iki ko gusesengura imikino birangirana nante nyuma y'imyaka 20 imuhakaze akabikora ntabyo yakoze Remo Dominic akaba yashaka kuba yiri buve muri nante akongera kuransa kariye nanone imyaka 27 yaranze biranga noneho biranga burundu igendere ariko icyo twari dukomojeho nicyo twavugaga giwe ni cyo nifuriza Mashami kuko Mashami aracyari mu mwanya mwiza cyafite ingufu aracyo bufite buri kintu cyose yakwigobotoye tubivugana neza muri bano tuzo dufite hano mu Rwanda abandi b'abanyarwanda ari mu bari byo bwo rwose bari bari wambere aho hari ubu tuvugana no rero igihugu kandi ugasanga n'imyumvire buri imyumvire amafasha bitandukanye bari kuko undi yarafunga buri munsi buri munsi bari gihe urumva urumva yahanyanyaza kuko bari na jenasi umurusha ni wa wundi beri nayo imunoze imunoze arimo gukora umuti Mashami barusha imyumvire abatoza abanyarwanda bose kira kitu ariko cyo rugiye kongeraho sinzi cyari ariko icyabura ni icyo nubwo ngo we aracyari muri ya ntuze asa nk'atari ya minia nawe ku giti cye yumva ko agomba kuba hasunitswe hari akreya kariyeri ye ngavuge ngo ngendaje yari atabitangiye biyakuba ikindi urumva nabwo ko yari yaje mavuga ntitwaye mugayiraho ko yari yagerageje ariko abona ko hari inzitizi we atakuraho niyo mu bushobozi bwe ni bwo bwa yagombye rero kwiranja hano birimo kwisenyuka aracyubaka kariyeri kuko imyaka 38 gutangira mu ikipe y'igihugu nabyo byanze kunza izo nsinzwe ugira ushaka kwafekta muri kariyeri itaha ariko ziko nibyo kuko niwe tuvuga tuti ibyo rero reka tuze twanzura kuri iki kintu turana ubutumwa bwagiye buza turi kumwe n'inganzo poteri abangaba ni abataramu nibo bamaze imyaka isaga 40 bakora ibikoresho byo ku meza bisobanutse by'amatase n'amadongo y'amasahani amasorori by'ubwoko bwose kandi bikoze mu ibumba 100% bisa neza cyane uzi ko ntanzi ko hari n'ibumba ngo ribakura hanze muri Afurika y'Epfo cyane ibintu bikoze mu ibumba rero nibyo n'abaganga barekomanda cyangwa se n'abasimu muri rusange kuko ubushakashatsi bwagaragaje ko nta ngaru
ni munsi ya Yerika hara ku gisuzaho bita ku munara hari iduka rinini cyane huko bibutse ya nimero yabo nimero yabo ni 0787 87 6600 mukomeze kwinkwera na Vodi ni Voduki vanze na Inagi mukanya ndaza kubabwira ibyayo eh burya cyane ajya uburyo murego ubari wose Vodi rero Voduki vanze na Inagi izanwa na nibihopo Ni hope murayizi ni izana hano kuri TDMIR hano mu Rwanda. Eh. Iba muri Kaneti 18% kuri volume ya alcohol. Nubwo nazana indi ya mahu ya Cinco Estrellas yari ayikora na Real Madrid. Izinzoka ari yagirwa mu Budage ebanira ryo hape. Ariko hano hose nabonye hari kurya gatanu hari igikondo imuhanga kuri Nada hari Nyabugogo kuri Nkunda amahoro ikanombe kwa Prince munsi y'icyapa neza kigaruka Remera n'umusanze kwa Rukara no kwa Weralis umwe ni kuri amuhanda munene ugira ubavandi muri Mateus ya Musanze. Wabona bahamagara by the way 0781 yo vodika kugeraho kumva no vodoka ivanze na inaje kwibiryoshye 0781 73 17 422 twari turimo tusoza kuri yo ya twasoza kuri yo ngingo ubwo numva no muri byinshi twabivuze kubijyanye no kuba umutoza wa equipe nationale tutaramutangaje kugeza ubu ngo kandi asiga iminsi 21 ngo equipe nationale kino umukino sino kuvuga ngo igiye muri lokale no kugira ngo ibikinye umukino n'ikipe y'igihugu ya Mozambique match izabera no ikigali kuri stade ya Kigali Nyamirambo nyuma y'icyumweru kimwe itajya iduhora gukina n'ikipe y'igihugu ya Kameruni iyo ni imikino n'umuri nubwo idafite ikintu kinini wende ivuze bitewe n'imikino ibanze ko twe twitwaye ariko umutoza bagomba kuba hari anazwi n'abanyarwanda kuko ni umutoza w'ikipe y'igihugu nyine ko turacyategereje nyine iyo big announcement ariko yakagombye kuba za big announcements nk'ebyiri ya equipe nationale nk'iya championa wenda kandi byihuse byavuba ari ya mashami ntabwo yaba ari big announcement oya no iyo umutoza muri rusange gusa tunabitwara rimwe na hoze mbona bagiye buza ariko urimo hari nk'uyu yavuze ati igihe muzi gusetsa rwose mwebwe uko yavuze mumaze musetsa ahubwo kuri icyo kijyanye ni yo big announcement mashami ati ndumva mbabariye abantu bavuga ko ntacyo ashoboye ati niba yongererewe koko ati mashami batumye tutanibonera n'umukinnyi muri league mu mavubi ariko ntabwo ari mashami mashami yari wamurenganya we wamugani arimo kuvanga Emmanuel nawe ubutumwa bwe twabubonye ati umupira waratunaniye we niko avuga kandebe neza mbuso mbrangize na Yema niba biri kwanza bose bitwawe umwe tumwite Mari undi ni Emmanuel ariko nyumvira nyine rwego ati umupira kutuna uyoboye nabi bikabije kuba nta mutoza w'ikipe y'igihugu atarajya ahagaragara ni Emmanuel Yema nawe ati salama muramye champion izagereho oya icyo yigeranyije ntabwo nkisoma ugisome murebe niba nta bundi butumwa ariko n'ikindi kintu nabonye cyo kusa nk'ubeshyana urumva rero ko nacyo ari ikindi kibazo gikomeye nyine kutabwiza abantu kuri ubundi niba ari mashami ni ibintu byagumye ko yagiye hanze ahagaragara bakaba yana barimo yaratanga ari gutegura abakinnyi atari ibintu binyura mu bitangazamakuru ariko ntibigutungure ubu ngubu abakinnyi barabizi nawe arabizi bategereje guhurira muri camp hari nyamara yaba yatangiye kubabwira ati ndaguhamagara nibyo hanyuma ndabihuza n'indi nkuru ijyanye n'uko mu myaka itanu iri imbere azakoreshwa miliyari 60 zizashurwa muri siporo n'ubundi bijyanye na politiki nshya siporo nk'uko tubikesha miliyari 60 z'amanyarwanda mu myaka itanu ubwo suzi ko ari politiki ni imyaka icumi ariko mu myaka itanu hagomba gukoreshwa miliyari 60 imyaka itanu ibanza wakibaza ngo zizakora iki mu mupira wo mu Rwanda muri siporo muri rusange zizazanwa nande ninde uzazishoramo reka ntuze si minisiteri yatanze n'ubundi ibyo byo ntiwabitinda aho ntabwo byaba ari umurenge maze na Ferwafa kubwira ko uyu mwaka izashoramo miliyari 7 ntabwo nshaka gupointinga ku mafaranga icyo pointinga ni icyo azamara ndetse wenda n'umusaruro wako azamara iki icyo azamara cyangwa se azakoreshwa ngo ubundi gushora muri siporo byo byaba ari byiza mu rwego rwo kutari ugushora byo kujugunyamo ari ugushora wubaka ibirambye byo byazagezeho n'ibyo bikinjiza ukwabyo wubaka sisitemu y'iterambere ry'umupira kugira ngo ejo abakinnyi bacu bazave hano bajye gukina hanze ibintu nk'ibyo muri siporo yagombye kuba n'undi ari umuganda kuko wavuze twabonye ko tumaze gushyiraho selekitire y'umupira isobanutse umuntu arava aha arajya kuri iyi etape akurikize haha gutyo bityo tukaba twabona n'abakinnyi benshi bajya hanze nibyo kuko siporo buriya tuyifata kuko izo miliyo ya 60 izo zishobora kuba zagaruka mu gihe cy'umwaka umwe igihe gito cyane nyine muri iyo kadire ya transfer zonyine ubwazo ziva hanze
sport n'ubundi niko bimera n'uruganda rw'amafaranga iyo shoye kandi ukabikora neza urunguka ubwo rero mu bimwe ngo muzibandwaho muri muri no myaka 5 twamaze no kwinjiramo deja muri izino miliyoni zaba zashowemo harimo ngo gushyikira no guherekeza abakinnyi bagaragaza impano ku bufatanye bw'inzego zose zishinzwe sport n'ababyeyi n'ubwo ngo gushyigikira no guherekeza abakinnyi bagaragaza impano ku bufatanye n'inzego zose zishinzwe sport n'ababyeyi amafederasiyo ngicyo ni kimwe mu bizibandwaho ubwo se sinka ni singa development ubundi hanyuma ikindi nuko ngo nukongerera ngo ubushobozi barimo abasifuzi abatoza n'abandi bari mu nzego z'ubushobozi z'ubuyobozi bwa sport n'ikindi cyaba ari cyiza nabonye mu abatoza bonda bishyiki bakomeza bazamure cyane kuko abatoza ni bo bakereye abakinnyi hanyuma no gukorera mu kumihigo no gushaka uburyo sport yakubakirwa kumikora arambye nyuma ya covid yego ubundi yo biri mu nyandiko biba biryoshye pe ku buryo ngo sport byazagira igatunga n'abayibamo ngo mu bindi ngo harimo kuzamura umubare w'ibikorwa remezo n'ikoranabuhanga muri sport no gushyigikira sport y'abagore n'iy'abafite ntacyo babinenga ni byiza ibintu byanditse byanditse kuko rega burya kuvuga ni kimwe no gukora ni ikindi twebwe twibanda ku bijyanye n'ibyakozwe n'ubwo ngo dushaka gusoma ayo cyane n'amafaranga azakora cyangwa azamara ari ku myaka 5 ntabwo ari n'imyinshi burya twebwe natwe ngo yongoye warangiye kandi wa mugani bica amarenga mu ntangiriro twizere ko wa mugani biri mu nyandiko bizajya no mu bikorwa sport kuko wa mugani wabivuze neza uti ushobora gushora n'izirenga n'izi ngizi ariko mugaruka kama mu gihe gito ubundi ni miliyoni 59 na miliyoni 860 n'umunani yo budget ariko bagahuriza mweze kwa miliyoni 60 wasanga ari abantu batangiye gutekereza ngo bazarya hangahe batangiye kuyatera imirwe n'icyo ni ikibazo gikomeye rwose n'ibyo rero ubwo twaba tuvuze ku bifite ahantu bihuriye na ministeri ndetse na Ferwafa ubwo ni ministeri ya siporo gusa Ferwafa ni amafederasiyo ariko ni menshi da Ferwafa ziko bigitutumba se matora bimeze bite ariko uzajya tubigaruka ubwo azagenda yegereza na za vole ubwo wamugana muri vole n'iziyamamaza none izi siporo kikwereka ko ari na nto nta n'umuntu ubyitayeho ubu bizaba byahitinze reba futi ryazabera habura kuri ubu ngubu bisa naho bitagihitinga irebye usanga kandidati zizatangwa mbere y'iminsi 15 yuko amatora aba ugasanga zatanzwe zizajya kuba zijorwa habura wenda amasaha cyangwa se habura iminsi nk'ibiri umuntu akaziyamamaza kwa kundi iminota 3 mu gihe uzayobora imyaka 4 kandi ukaza bigaragara ko ariko umuntu yagakwiye kuba afite igihe gihagije cyo kugaragaza n'ibyo ateganya kuzakora muri cyari kiryoshye nuko haje umukandida navuga ngo wari anti system ya sport icyo cyatumye ni nkuru nziza gistar hano muri vole nawe avuga ati nanjye ndagira kandi akavuga ati ariko wa muntu we tukubwize ukuri ibi bintu byaturutse hejuru wowe ntabwo uri ku murongo akavuga ati nanjye ndamunyarwanda barambuze kwiyamamaza ariko nicyo cyabiryoheje ariko umuntu yagakwiye kugaragaza imigabo n'imigambi hakiri kare igihe kigihagije igihe gihagije agaragaza imigabo n'imigambi bigaragara nk'ubu uyu munsi urabizi ko habura igihe kigihagije kugira ngo CAF habe amatora uyu munsi Motsepe yashyize ahagaragara ingingo 10 azifashisha naramuka to ariko ushaka kuzajya kubona ukabona abandi biyamamaje nk'iminota 3 nk'uko Fabio yari babivuga nabo bazabishyira oya no sugira ngo bikwiye kuba kare ntawe bifite abe bifite ahubwo ndatindiye hari ariko iyo urebye mu bigenda sport muri rusange by'umwari kuri professionnel nuko ugomba kuwoha igihe abantu bazagutora ntabwo ari umuntu muri iyo sport ugiyemo n'umuturage n'umugenerwa bikogwa wa wundi ufite umwana cyangwa se wa wundi wumva yikunze nawe akavuga ati kanaka nyamara buriya cyangwa wa musportifu nayo yakoze ibi ngibi cyangwa se yifuje kuba yagera kuri ibi byo birakwiye icyo kintu cyane cyane kijyanye amatora impamvu amatora yo mu nzego za sport mu Rwanda cyane cyane ni kuko twaze tuvuga cya kintu kandi kirayica pe cyarayimunze kizayimunga mpaka abagishyiraho bagikuyeho cyo kuva mu muntu ngo kugira ngo atorwe ngo nuko barwaraho ya bintu rega uwo muntu niba yemerewe kutambuka ku butaka bw'u Rwanda nta cyaha yahakoze kimukumira ni ngombwa ko arahandi bajya kumuvivuraho ese ubundi akenshi ni ese ubundi buriya biba ari byi cyangwa ni ukuhana igihe bari kubeshya cyari igihe bari no kubeshya biriya bintu kuko ubushize hari umuntu wabwiye ngo yegura byibuka mutaramu nanone umubwiye aravuga ati ariko ati bangu ati bakuvuze kutakwiye gukomeza baweguye rwose hakiri na kare mbere yuko yegura umutima nama aramubwira ati basi genda ubwira abari bakuhaye go ahead yo kwiyamamaza ubashimire ariko nababaze niba hari ikintu warakoze wenda bitaza gukurikira no mu zindi sekiteri z'ubuzima ntiyagiye akavuga ati nta ni ndaho bikubwa ibyo bintu byo kwegura ntabyo twavuze ntabwo tubizi ntabwo tubimenye ubwo ngo n'ubundi ibyo binashaka kuba babibeshya ariko n'ikindi kintu gihari nababaje nyine kuki hashyirwaho ibintu muri agomba kuba bibuje mbere y'uko amatora
Nuga ngo rero neje wandi byarabaye muri nimba ibyo bintu bishyirwaho batoresha urabyo muri basket no zina no rukara abantu bamaze kuvuga atari kuwe uri kwemeza ariko ntabwo bango bishaka ntabwo bishaka nuvuga ngo imbonye cy'abagenerwa bikorwa kanama gashinzwe gushyira ha bantu bayobora za federation ako kanama ubutumwa ngahaye ni bumwe sporo izapfa mpaka igihe cyose n'abana babo baba muri kanama n'ababifitemo iyo myumvire sporo izakomeza ipfe kandi ni igihombo rusange abantu bose sport no kugirangajoma y'umuntu kabone no utekereza kaburyamye waho kuvuga tari ko se uyu mukino w'ikibuguzo ni gisoro unaho uteza imbere nte ese nzakura he nka mikoro ese nzabwira icy'abanyamuryango ese ni iki kintu twakora kuko igisoro kikongera kikimikwa ukabitekerezaho urumva ko nangajoma yawe ntabwo ari kuvuga ngo ni umuntu icyo kintu uri yujemo koko wakiyangajemo wakirekuriye sikisura zibona kurusha wa undi wateruka akavuga ati genda hano none nibaze kugira uje nawe batirikana kuko ugiriye impuhwe tugenda hari ahantu nk'amahirwa guhaye no kuvuga ngo arakubabari wundi ntiwakiyamamaje muri ibi bintu cyangwa nawe ku ruhande utabyiyumvamo ariko avuga uti reka ngende ntago cyane ibyo nibyo tukomeje twana bari abari mu baterana amagambo mu minsi yashize nzandaza kubabwira off records umwe abwira undi ati uwo mwanya uzawuvaho ndaravuga ati nkuzaho ntiwari nawe aho wavuye urabizi uzi uko byagenze umwe yabwiraga uriya bita yari yitwa Fidel nawe wo muri atletism yari yazamuye umutwe ngo bakureho undi aramubwira ati wowe uko waje ntubizi inzira wanyuzemo nuko wari ushoboye se ati rero uko waje winkanga ntabwo ari uzana abantu nawe warazanywe nanjye ndeka ko nazanywe uwanzanye zahankura niwe ufite ubushobozi wowe ntabwo wangura niyo reality nubwo bamenye nibanga ubataramu Jesse reka twikomereze rero n'amakuru wagiye atandukanye urebe kumuje aho twanabivuze kuko kimenyi Yves n'umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda amavubi ndetse nacyo twabivuze ko yateye Yves cyangwa na beshi ya kimenyi ugasanga yambitse na foto ari makeya ariko nahoze ncunga se nta hantu rigeze mbona kimenyi ateye ivi wenda nuko abantu bamenyereye nyine ko umuco w'ubugwari wateye bakavuga ati umuntu wese ateye ivi wumvise yatanze impeta ariko kimenyi ashobora kuba arengana nta vi yashyize hasi bari bambaye n'imyenda isa n'iya Fab ntabwo kimenyi yabikora Fab yitabiriye umuhango kuko ndabona Fabrice yambaye umupira usa n'ikanzu mu yango yambaye ahubwo Fab nta makuru afite ahagije Upira wanjye urafunze none se ntufunze wenda uvuga wamuyango urabona ko hejuru gusa urugendo batangiye nyine Imana izabafashe Imana izabubakire ni kupure yari imaze n'iminsi yaza kuba TV ibyo ariko ryagaragaye ryari kuza imbere kuko nta kundi ifoto ye bitasohotse niyubahwe nawe ari mu bagabo rwose arigaragaje nibyo hanyuma dukomeje n'abakinnyi ndetse n'abatangiye fita ahure n'umupira wo mu Rwanda ko bitwaye muri no weekend ubwo bivuze yuko turimo turagenda turi abafutubarere bacu muri rusange ko bitwaye hanze rero kuri kaza mu mwandire duha amanota yose 5 kuri 5 ubwo yitwa Ararat irakinana ntuzi na Rode ni suka kabire je Jose muri championnat iyo Ararat irakinana Urarutu ariyo rwambwiye yitwa Urarutu Ararat ingira komeye Ararat Yerevan ari Armenia ite ubwoba ubwo Urarutu ni ikipe ikinamo Seramone n'ise ariki tumiteze ko gukina yikarifiya mu gikombe cy'igihugu ubu ni champion ikomeje araratiniza kuba iri mu rugo ejo muri Kenya Kasta Mbungu nawe akomeze yubaho yakomeje kugaragaza ko ariwe mutoza mu bene igihugu Abanyarwanda uhagaze neza kurusha abandi aho bari hose kugeza ubu amaze gukina amashusho atatu yikurikirana atsinda no kuvenka kuko ejo yatsinze ikipe itwa Ulinzi n'ikipe y'igisirikare cya hariya mu gihugu cya Kenya ibitego biri kubusa ubwo ni nyuma ko yatsinze agakipe kitwa Vihiga Kenya yagiye bitanu kubusa yakubise Leopards match endi yabanje yanamuje gusura na Ulinzi none yasuye Ulinzi ashaka kwitarira umva rero ko Kasta Mbungu andira komeje kwitwara neza asa nkaho yamaze kujya muri system noneho amaze gufatisha Kasta Mbungu Andre hanyuma mvuye kure Emery ni umuzamu wa Taska iri no ku mwanya wa mbere ikipe yari mu gihugu cya Kenya ngo turacyari muri Kenya nuko mu shampiyona yaho bakinaga muri no weekend batsinda ikipe yitwa Bidco United ibitego biri kuri kimwe no musore n'uri ntago ajya simburwa cyeka afite nk'imvu ntabwo asimburwa abanza number 1 rwose ubita mvuye kure Emery ko agomba kubona muri Taska Taska ndebera ahubwo si ikiyoboye Taska yaratsinzwe nyamara ejo bundi usibeje yatsinzwe na Bidco bibiriko iracyayoboye batsinzwe baratsinzwe na Bidco iracyayoboye pe nta nubwo umwanya wa mbere kuko na KCB yaratsinzwe bakurikirana ubwo bandare niyo yabyungukiyemo irasa naho izisatira ku mwanya wa gatatu kuko Taska ya yo mutarimo warumbwiye irusha 6 KCB ikarusha
arindwi Bandari ya Kasambungu urumva n'abanyarwanda babiri bameze neza umwe mu ikipe ya mbere ahubwo Bandari urumva ko yaje Sofapaka byagenze bite Sofapaka iri kumwanya kangahe ubwo wambuga Sofapaka ikina Mondes ikina Mondes yitwa Mitima Isaac ukuriye hano umutoza yitwa Rubona niba muri muvugana n'amaze uno musore akina mu academy numva ariwe muzamu ariko se burandi sinumvise ngo ashobora kwirukanwa anytime bijya bivugwa biravugwa cyane bihizwe uno musore yakuriye mu academy k'ikipe ya Peri Sofapaka yatsinze biri kubusa Yurinzi uno musore yari abanzamo nawe oya Yurinzi Sofapaka yatsindaga bibiri kimwe Postarengers. Numuse yarabanzamo muri no equipe Mitima Isaac. Ndetse yakinye na match na yose muri rusange. Ahubwo Leopard byagenze gute yo? Ahubwo Sofapaka siyo noza kimoka kure. Eh kakure akira muri Leopard. Leopard se nzi kwatsinze. Yatsinze Kakamega. Bita kuko yo kakure niwe wabaye wo ndi match. Mukinyi w'umukino. Nabonye rero abatoje ya Zambia n'uzo bakongomani zo baserebura bafite. Kakure mugeni Fabrice. Hanyuma abandi ni Bizimana je hadukina muri Wasiland Beverine mu Bubiligi. Kugeza ubu biracyara gatera nzamba. Nabonye afi ya stade. Nta muntu wabubonye rwose ubwo muri no weekend bakinaga match ndetse bakanatsindwa. Ariko rero barahuye n'ikibazo kiri personnel cy'team affecting. Bano bakinyi mujye mwumva hani gihe aba yarabaye nk'ubuzima bwo mu kibuga gusa ku buryo kumanagenga nk'ikindi kibazo yahura nacyo hanze yabwo bigorana iri wenyine hari abakinnyi tugiye kuvuga amazina nka munyezamu ahandi bagutyo bose ari igihe ahura n'ikibazo kigahita kimubuye kimuganza bitewe n'ukuntu nta mugani wanabayeho biba bigoye cyangwa se akaba yavuga nk'ikintu igihe kitari icyacyo ugasanga kimukozeho bose gusa ngiye nkurikije umupira professionnel ukurikije nuko uyu Jihad yitwaraga kuza mu ikipe y'igihugu ukaza ugatinda ugomba gusubirayo igihe runaka aho ngaho umutoza w'umuzungu ntacyo muvuga nuko wameze kose nuko wamwiciye gahunda umwiciye keretse uri umuntu wari usanzwe uri kaganga ariko uriya ni umukinnyi na wari ukishakisha icyo gihe tugenda rwose ntabwo mwongera no kuvugana ubwo rero ikipe yemerewe nabi yatsinzwe na Club Brugge ibitego biri ku busa iri no ku mwanya wa nyuma mu shampiyona hariya mu gihugu cy'Ububiligi ubwo isigaje kureba niba izamanuka cyangwa se ako n'ubundi igomba kumanuka uko yagenda kose n'ubundi yari yaje kubera kuburana undi musore rero tutakagombye kwitegaho byinshi muri ekipe nasiyonali twari twanamugarutse ni Niyonzima muri azamu ntawe uno musore rwose yari amaze iminsi adakina ubwo rero naho zize mbona muri no weekend ubwo bakinaga ikipe yitwa Mbuni FC mu gikombe cya azamu ntabwo uno musore yabanje mu kibuga urana we rega afite discipline karemano wagira ngo yarayivukanye ubona rwose ntabwo tuje muri we kuko muri Tanzania yewe ubona ari akina ibyo yakora ibye kugira ngo saba ahubwo rwatubyeye none haje mu 18 muri match ya kabiri ya Shkupi uzi ko arimo kugenda nyine mu mushyashya muri weekend banganyaga n'ikipe yitwa Academy Japan Dev banganyaga ku busa ya Rumeniya ya Macedonia mu Bubiligi aza muri 18 ubwo rero ugira ngo sisabo twabaye nabo ahubwo waruvuze kuri za shampiyona nko muri Tanzania nta shampiyona ari hari icyo gikombe cy'igihugu ahubwo na Mungo yatsinze kimwe ku busa Mbeya City mu kirarane uyu munsi hari match simbiza gutsinda mu JK Tanzania saa 12 mu kirarane cya shampiyona aho ngaho Yanga ni ya mbere iracyarusha rindwi Simba ari muri shampiyona I Burundi naho shampiyona yakinwaga yaho yari igeze ku munsi wa 23 basigaje imikino 7 Flambeau du Centre yongeye kwisubiza umwanya wayo wa mbere cyane Flambeau du Centre yari kuyanganyije na Olympic Star ifata rya nota yari ikeneye Centre Star zose zaratsinze Musongati yaratsinze Rukinzo iratsinda Vitaro iratsinda Rezerefa ahubwo ndashaka kureba ikipe yaho igisetse yitwa Muzinga yongeye gukubitwa na Dynamic uzi ko izongera kumanuka ariko uzi ko yari yazamutse umwaka rero yari imaze n'igihe kinini we izamanuka kuko muri mikino 23 yatsinzemo rimwe kugira ngo ubyumve neza izamanuka rimwe ryose Flambeau du Centre n'amanota 42 inganya na Rukinzo urumva ukuntu biryoshye shampiyona y'Abarundi muri ino minsi ni amakipe abiri anganya amanota ku mwanya wa mbere hasigaye match zirindwi ine n'abiri barusha abiri gusa izindi ebyiri Musongati na Romesaje Dongozi abiri yonyine ni ebyiri za ya gatatu ni ya kane zirushwe ni ya mbere ni ya kabiri ariko nanone mu mibare y'igikombe na Aigle Noir uyibare kuko ifite 3-9 iya mbere irayirusha 3 match imwe urumva ko bishoboka cyane iyo ni shampiyona y'Abarundi rero
igomba no gusubukurwa ariko muri weekend itaha kwa gatandatu. Kandi bino nta match izaba ihambaye. Twende tubigarukaho. Ahubwo tunasuze ubwo twihariye mu Rwanda no kubwira ko ejo hazatangira championnat Afrika mu kino magare muri Afrika muri rusange izabera mu gihugu cya Misiri. Ikipe Rwanda iriyo y'abakinnyi abahungu n'abakobwa ndetse birumvikana ubwo n'abakuru ndetse n'abato. Umutoza yamaze kuba Sempoma Felix ndetse yawe n'amasezerano amezi atanu niwe ugiye kubatoza ikipe y'u Rwanda mu kino magare. Umwe mu batoza n'ubundi nubwo twaje tunabona n'abatoza b'abanyamahanga cyane cyane baza muri ino ekipe nasiyonali y'u Rwanda bura niwe wagiye uzana amashusho akomeye yavanye hanze y'u Rwanda na ekipe nasiyonali zara tropicali yajyanaga nayo barayizanaga za kuru za turiyo muri Kameruni afite ibigwi bizatangira ku munsi rero tuzaba tubabwira abakinnyi barakina gute ejo mu gitondo tubabigaruka ku buryo burambuye hanyuma wibaza kubyanye n'ibijyanye na vole inteko rusange za 2027 niho kuno kwezi natwe muri no minsi tujye kubashakira uburyo amatora azagira gute ajya arimo gutegura umusaka kuri azabashyushya bamuntu intambara zo muri Bernard zaratushe ariko bazatora muri kuwa gatatu rwose n'ejo bundi ahubwo ari igikomezo kivuga za champion zo muri aka karere nakubwiraga nka y'abagande yarigeze ku munsi wa 10 mu mikino 30 igomba gukinwa Vipers zikomeje kuyobora n'ejo bundi yatsinze Onduparaka 3-1 Express nayo yakoze umuti Express yabaye Express kuko yaratsinze Wakiso ihita ifata umwanya wa kabiri Wakiso Giant yangira 82 uko nari mu Uganda Revenue nayo irakubita yatsinze Busoga ariko nawe ntabwo tungurana kuba umushampiyona w'abagande yagayitse ni polisi ya Uganda yari ifite umwanya wa kabiri iza kutakaza match yabo 2-2 na Bright Stars KCC kutayimbaza yatsinze Kitara yatsinze bitanura KCC KCC ibyo uvuga n'imbere yaho ejo bundi yatsinze ejo umunsi turi kuri zingahe n'ejo bundi yatsinze Kitara kimwe ku busa KCC irimo kugenda izamuka igeze ku mwanya wa gatandatu ariko se untebe se tene bira ari ndwi ya mbere arusha ari ndwi cyane cyane ifite se cyose babikuyemo nta kipe ifite kirarane ahandi ba twa tuvuze ba champion ubwo ni mu bazayirwa mu bakongole uzi ko hari match yagombaga kuhuza ndera hari match ya Matema Pembe na Vita Club yasubitswe ariko Mazembe yaseba yarayikoze ibara inganya na Rupopo ubusa ku busa nubwo wafashe umwanya wa mbere irusha rimwe Vita Club ese Vita Club nitsinde kirarane yahita ibacaho kandi kuba atangiye imikino yo kwishyura kuko Vita Club yibereye mu gihugu cya Misiri igihe match yabo imeze ite izabibasakira kuri eshanu rega bagiye kare ntarahire bazakina kuwa gatanu arahire yari natsinze muri shampiyona 2-1 sinzi agakipe yakubitaga muri shampiyona ya Misiri ubwo ya kipe yari yaje gutsinda AS Kigali yatsinzwe kimwe ku busa yaratsinze cyangwa yaratsinze ubu yari iri mu rugo niyihe ni Israel twa Israel Sfaxi yaratsinze wa muntu njye nabonye ikipe yatsinze igitego kimwe yasohotse yari iri mu rugo rero niyatsinzwe ako rewe Sfaxi nzi ko yigaragaje rwose hanyuma tukiri muri Afurika tutari tujya mu gikombe cya Afurika cy'abana ariko turi kumwe na super iratwibutsa ko ari iyoboye ku bikoresho by'isuku uvuga ati mujya muhoza atabaye ibikoresho by'isuku nka papier hygienique papier mushwari za serviette mujya mukoresha izanditseho super ushaka kurangura byinshi ujye ureba nimero iri ku bikoresho ubundi utwegere bafite na pampers nziza ipaki ishobora kuba irimo izisaga ijana nibo bafite ubwo bushobozi bwo gukora nk'izo amakotex esheshatu zirangura 300 isabune nziza cyane yo gufura koza ibyombo n'ibindi byose inameze neza abantu banumvise bayikunda cyane ko gukoropa koza amamodoka akajerikani ka litre eshanu iranguza 3 super muri abantu babaga mukomeje kuyobora ku bikoresho by'isuku kapisan ahubwo mugiye gutse abantu ko mu kwezi kumwe baba baguhuguye ukamenya uburyo filimi itegura cyangwa ukamenya uburyo bakora website cyangwa uburyo wakora ibyapa amarogo n'ibindi muri IBTC ikora rubangura etaje ya kane n'abagabo ki dukomeza dushimira Airtel mu kazi kose pakeze imirongo yose kandi igisubizo abantu bose twari turindire kugira ngo tubashe guhamagara na ku mirongo yose kandi tudahenzwe nubwo ngo ipaki imirongo yose ikiza cyayo nubwo ngo yuguze iminota bahita baguha iminota yo kuri Airtel bakagukubira kabiri ya minota ku wundi muro ku yindi mirongo kuyihamagara guhamagarana nayo na message kandi urugero nkunze kubaha reka nguhe nk'urugero nka kiryitanu baraguha iminota 20 amafaranga 150 20 kuri Airtel 20 ku yindi mirongo na message kuyihamagara ubwo ni uyu munsi izageza nk'ejo nk'iki gihe wibuze nk'iki gihe kanda akanyenyeri 255 akanyenyeri 3 urwego witirimo paki imirongo yose ikunogeye uve ku giti dore umurongo w'imukire kuri Airtel umurongo wizewe wari utubwiye ko tugiye muri cyangwa mu gikombe cya Afurika cyatengeje imyaka 20 gikomeje kubera mu gihugu cya Mauritania ngo biraba bitoroshye nyine ya uyu munsi bageze mu kimwe cya kabiri kirangiza guhera saa 12 ikipe ya Ghana na Gambia ni umukino ukomeye Fabrice
ukomeye rwose uraza kubasa 12 cyane na Gambia cyane kuko nabo Gambia nayo iba muri West Africa ni rematch ni match Gambia iba mu cyerekezo abantu bazi muri West se muri West muri West ari bo aya makipe ari kumwe itsinda rimwe ubyibuke no mukino wa mbere bakinye bafunguye bigenda bite abyaye bari banganyijira cyangwa ganara bakubistraza ganara shaka yo kwise bibiri kuri kimwe ni bibiri kimwe ariko Gambia ni imwe mu makipe yatunguranye yerekanye nyine ko hari ikipe ikomeye urebye match zindi zakurikiye ni ikipe yagiye rwose ishamburiya ubwo rero ni umukino uraza kuba hakirikare cyane n'abantu ntibirinde ku nutanga prediction ntago bava ku kipe ya Ghana iyo utsinde byoroshye Ghana yo ifite n'amahirwe abakinyi bayo ngarutse imitegure yabo y'umupira yuba Gambia yatsinze bibiri kimwe gana yari yatsinze gana bibiri kuri kimwe yatsinze bibiri kimwe Gambia niyo yatsinze yari yatsinze bibiri kuri kimwe kandi yaje yishyura ese hageze kibuko bihise bituma nibaza Gambia hageze ite uri mu itsinda ryayo kontu yari yagazamukanye na gana nyine Gambia iyi cyane rero inkuru nziza kuri gana nuko abakinnyi bayo bagarutse Gambia yatsinzwe na Maroc kimwe ku busa inganya na Tanzania itsindagana mu mukino w'ishano wagombaga kuyikarifiye bibiri kuri kimwe rero gana icyo twavuga biza no muri kimwe cya kane gutikura Centrafrica bitatu yaje uyu munsi match zirabera uzose zera buri munsi demi-finale ya ni munsi ni munsi sa 12 n'imaze kuvuga ko gana na Gambia bakina urimo kuvuga ko bakingo bagarutse gana bakinyi bawe batatu bagarutse arimo Mohamed Suleiman na Patrick Mensah ndetse nitwa Benjamin Aroma hanyuma indi match ikurikiraho rero ni y'abagande na Tunisia basa 3 n'igice yego nayo ni match nziza abagande na Uganda kuri uyu mukino nabonye hari na message engineer Magogo president of federation haya bakinyi yanditse nyine ibijya kuba motiva nyuma yuko yari kubatera akabaraga yumve ko babari inyuma ariko n'umutoza wa Uganda hano ariko nduva ntayizeye kuri Uganda yatsinzwe na Centrafrica ingana na Namibia ingana na Burkina Faso byose birashoboka ko n'amayikipe yombi kuko kuri uyu mutoza rero muri Uganda ntabwo ari ikipe twavuga ko igiye yitinya ni ikipe yiteguye imaze igihe muri Biyekwaso rero watozagana uyu munsi yari muri KCCA y'97 yakinaga na Esperance de Tunis yese nibyo ubwo umusifuzi w'umunyarwanda uyu ntago nta match afite muri demi-finale wo bita wifunda Samuel nta naho ari w'umusifuzi wa kane ubwo ni gutegereza kuri kumwanya wa gatanu umwanya wa gatatu kuwa gatanu cyangwa se kuri finale ko ari imacha zahabwa akayisifura kuko muri quarterfinals ko yari itabajwe n'ubundi hanyuma ni nibyo ngira ngo twaba tugarutse ariko tukiri muri Afurika tubwe ko ari match itari yabereye igihe muri Champions League ya Wydad Casablanca na Kaizer Chiefs bitewe na bino bya Kaizer Chiefs wagitikuye yakubitiwe mu gihugu cya bakinaga muri Burkina Faso aho bakiniraga Wydad rero yarishe n'umuntu siyo yonyine kuko ne ku busa ese ntabwo ni itsinda ryabo na Belouizdad yakubiswe na Mamelodi Sundowns bakinaga no hirya muri Tanzania ariko ikipe kandi bari 10 Belouizdad bayaye match mu tukuma cy'itangi byari cyari zonze ese Belouizdad byageze bite bahite bitanu kuri 10 Mamelodi yari nayishe ariko yewe ni itsinda muri 6 bakinaga muri Tanzania ese umukino wari washyizwe niho yari yakiriye kubera nyine byari ibibazo bya Covid atari gupfa kwinjira mu kihugu cy'abantu kuyiboneye rero urabona wabonye ko muri Libya ya stade yabo yitwa Benina Stadium babafunguriye noneho bemere kwakiriraho imikino nyuma yuko delegation ya CAF yari imaze kujya gusuzuma nimba ibibazo by'umutekano muri Libya bimaze gusubira mu buryo kugira bimaze gutungana kugira ngo bongere noneho bakire imikino kuko imikino bakiraga ari ikipe y'igihugu ndetse ari na club zabo zakiniraga mu Misiri izindi zigakinira muri Marina za Maroc ndetse n'indi mikino ikabera muri Tunisia ariko ubu ngubu noneho ibihano byavuyeho cyangwa se guhagarika kwakirira imikino muri Libya ubu noneho ya stade yabo yakongera ikakira imikino mpuzamahanga muri Libya nabonye ntuza ashaka kugira uriya muhungu wa Kadhafi Tasefu al-Islam yatangaje ko yaziyamamaza mu mpera z'uyu mwaka kuyobora igihugu kandi nabonye hari ukuntu ari papiri uriya mugabo uriya mugabo abantu bakunda kuri umwe w'umurisadi umuntu bari kwiyamamaza hari umuntu wagombaga umwe mu bagize uruhare mu kwivura wari kumwe n'abaturage bigaragambye kuri Kadhafi hakaza n'umumarishari witwa Haftar ufite igisirikare akaza na Saif al-Islam nabo batatu nawe ufite ivuga ati data ibigu yagezeho ati imigenzi ufite ibanga
Rero hari n'ibindi twarebaho nk'ibintu 10 mu magambo makeya uyu mugabo yashyize ahagaragara nka muri manifesto ye kujya inama ra guterwa kuyobora CAF avuga ngo ni Dr. Patrice Motsepe nitwoze tukomeza ku gatandatu yavugaga hari ikintu yavuze cyiza numva ndagikunze anga havuga gufasha abasifuzi kugira kuba abanyakuri no kuba abanyamwuga Nuenda nituzongere kubona aricyo yakoze nituzongere kubona umusifuzi bamwirukanka namukubita ajya mu bitaramerewe nabe nabona ni ibintu byavara avuga ko bizabaho cyane twabigarutseho ari ibintu byinshi nacyo nayo numviseho cyo babasifuzi bakubaho yabivuzeho ahangaha ku ngingo sugira ngo nkaza ntuze neza kubitika kurukana umusifuzi kuri ugera ngo bizoroha akajya mu bitaro za Naples Stars ahubwo gurumahiye turaje tujiburayi rero yuko byari byifashe ja championnat amakipe nka za Paris Saint-Germain agaragaza ko nta bake bafite kuko ari Rio ari Rio zose zaratakaje mu Budage ho biracyarimo gukubana cyane hagati ya Leipzig na Bayern muri Espagne nabonye Atletico yikubisa gashyi iravuga itereka nshyiremo ikinyuranyo ndabona zaje zijeza na Barca ari yatsinze ari yari akino uyu munsi harya handi ndi mu Bwongereza naho urabona ko Man City nikomeje kugyungukiramo izindi zose zarahuzaguritse zaziri inyuma 12 ikinyuranyo 12 kuri Man iyo kandi bazanihura muri weekend itaha Man yuregana Chelsea no na Liverpool zirimo ko zitarinjira murenye kuko imwe ni ya gatanu indi ni ya gatandatu zizahura kuwa kane mu kirarane zihurira zifite match ubwo nizo championnat mu Butaliyani ho Juve na Cristiano Ronaldo inane de savoir niyo atakaje ku mugi izindi zose zari zabikoze Mirasi hari bitimacho manota 10 hagati ya mbere niya gatatu yo ndavuga Juve na Inter hari 10 Inter nyamarishatsi yawe yakuba iki gikombe Inter hari uko ni Mirasi na Inter Mirasi na Inter barutana ngo yatsinze AS Roma isanzi wayo yiremaze imisi titwa neza nayo yavumbutse ariko Inter yo ntabwo ari ndatane ko nabonye bamusimbura yari muzima cyangwa ni myuka yari yashize na penalty ya nabonye atari wayiteye igitego cyambere buriya ariko yatsinze da Sinziye we na Fikayo Tomori Ziratani Tumva rwose Ziratani ko ntamubonyera Ari watsinze igitego Ziratani ntabwo ajya yiburira Ziratani Ibrahimovic Bari bari i Roma Ariko nimugoroba ntiyatsinze Ntabwo nibazaga kukina penaliti Iriya yatewe kandi yari akirimo kuko yavuye mu minota 50 atari wayiteye igahabwa witwa ngo niba ari Frank Kessin usigaye baziha Burije gusanga Ziratani yanazanga akavuga ati mujye muziba nzanya nitsinda. Aho yarafite n'amagambo yahoze aterana amagambo na LeBron James. Ako naraye. Enteri irushane Mirase. Hasigaye match 10 Juve yasigaye nireba nabi pe. Turaje byose mu kanya. Ariko turi kumwe na Yenishari Company Limited bafite bikoresho by'ikoranabuhanga ku mafaranga make. Ka computer guhera ku 2020 urayibona. Laptop nziza HP Dell Lenovo urazicyura ku 2025 nabagabo kinyene ruguri inkuru nziza kuri cyacyo bagenzi bategeraho bisi Swatas abangaba bano bacunga imitungo itimukanwa bakayisigasira imitungo y'abantu bari mu butumwa cyangwa bafite inshingano zitabemera kuba bayikurikirana baba hakubereye Swatas n'abacunga mitungo kabisa b'umwuga akaba yanabyara n'umusaruro igihe ubyifuje munsi ya gare yo mu mugini ufite office kuri wa muhanda ucuri kugana ku muhimu winjiramo tuhabona ku iyo nyubako ndende kuri ku cyapa gihari munsi ya gare mu mugi umanuka kugana ku muhimu tunashimira K&M Sports rya duka rya mbere hano mu Rwanda ku bikoresho bya sport umuntu wese amaze ateze kuki mu ryiti rya mbere ndamubwira ati nuko ari bo barangura iburayi ndetse niba bagiye iburayi bakazana supresse z'iburayi bakazana amatreningi y'iburayi amajezi avuye iburayi amagodi amakimono amatapi imipira amagare ingofero z'amagare n'ibindi abantu nisaba kubaho hari amaze ati si ibintu byaho bigura kimwe ndavuga nti ibyo kugura kimwe ikintu kivuye iburayi n'originale gifite uko kigura supresse originale ivuye ku ruganda rwa Adidas Nike Karenje cyangwa izindi hari ukuntu ikosha ugereranyije rwose tujye tubwizanya ukuri naya yindi uzabona ipfukagurika cyane bagera ku ruganda K&M Sports wabahamagara 0782 86 87 80 86 87 80 86 87 80 86 87 80